niho nakuriye uwo muhe murara ndu mugorora umugorora narinzi kutabize ndabize inzu ari kumaze kugira abanyamurenge mfite ikintu bangana hano hanze babambwira bati ko tugukunda ko kwaje twagwa amafaranga nabuze umwanya wo kujya muri Amerika niho ari benshi navukiye imurenge kwa byeyi babanyamurenge bivuga ngo abo bantu bose umunyamurenge igihumbi kwijana ntaho babyeyi bombi bagomba rero kumva ndu mugorora umwishwa wabadahurwa sinzi ukuntu abantu batarakanda subscribe bakaba bumva batura ibaze nk'umuntu muhuje umurara akaba atarakanda abantu ba Frank mwagiye muri Amerika babaririmbye batiye mwereza n'amafaranga hakiri kandi nk'ubu ngubu ubabwiye mwereza amafaranga sinzi impamvu abantu bagombaze gutunga amafaranga cyane tujye gutanga amafaranga ariko kandi barayabonye babumva bizagenda bi nk'impiri mu mufuka akaba yirinda gukoramo ariko ashaka gukoresha telefone akohereza akwera bizuko n'abantu munyamakuru ahita ambwira ngo akira akazi ko gukora mu kigo cy'igihugu cy'itangaza makuru tuzasubira muri Kenya ndambwe I receive like nyine ntabitekerejeho sinakubeshye ngo nageze conviction mu mutima yuko ari byo uravuga utokere ayo mishuko ndambwe ani ndabyakire umba ruko niyo maze gusenga ko kanya mukiri mu kamudu nyine kibintu cyo kwizera udashaka gushabana intege ngo ukora narize ngo atari kuri radio urayize na televiziyo ugahita umubwira nyine ukamushimisha ati I receive uvuga uti nibyo nta conviction nari mfite pe twigendera tugeze kuri Prime Mountain nko muri kerera mbona haje umudamu kabisa physical akapana mu nzu zufatika uhari uhagaze amvugisha mu kigande sinkize ahita yindura mu cyongereza ndita duhuza nyine arambwira ati ndi gusenga numvisha umwuka yuye anyobora kukubwira ikintu ndamwese iki ati uzasubira iwanyu kandi ugiye kubona akazi keza ahantu hakomeye ariko mutima ukubita kuri bya bintu bya gene cyavugiye mu gatsata tukiri mu Rwanda ndavuga ari ku bingi ibi bibaho sabe buracya turaryama mpita nikomereza urugendo nigenderaga Kenya n'ubundi nsubirayo umva ukuntu Imana ari umukozi w'umuhanga mu mezi atatu yonyine kuko hari mu kwa gatanu mu kwa munani rugiye Imana ahita ampamagara mba mpita nishyiramo ikintu umva ukuntu twibeshye ku bintu Imana yavuze izasoza wowe ukabifata uko bitari mvaga nyine noneho umva ukuntu Imana still ikora ibintu bikomeye warugimbana w'inshuti yanjye warugimbana dukorana warugimbana wanzamuye warugimbana ni naho twagiranye ikibazo oneya kuva kuri Radiant TV 1 ariko mbivugisha ukuri nirukanwe byamfunguriye umuryango munini urutu wo nguwo umva nagize igihe cyo kwihebaga utagera ngo iyo bakwirukanye uraje usinga se uraserebura ugira gahindura babara mbuze imushahara mbuze mfite ni no muri CV yange ubwo ibyo bintu bigiyemo Yes, reka nkusuze kandi nkifurize ibihe byiza ukurikiye Simbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri mu bice binyuranye byisi ibintu bimeze neza niba bitanameze neza ukaba nkurikiye nonaha ku Simbi TV ndagukomeza ndakubwira yuko mu buzima tubamo niko bigenda uyu munsi babiryoshye ejo bikaduhindukana bikaba bibi uyu munsi bibari bibi cyane wihebye utabona inzira y'ubuzima ejo bikagenda neza kubera Imana. Kabisa uba wihebye utabona ukuntu biri bugende. Ewana wibaza uti ibihumbi 10, ibihumbi 15, iminerivare, amafaranga y'inzu, akazi, ibiki n'ibiki. Wajya kubona ukabona umuntu araguhamagaye ati ni wowe witwa runaka. Kibazo cyawe ndagikemuye nitwa nje. Siko bimeze riga? Niko biba bimeze. Ubuzima ni ups and downs. Ni hasi ni hejuru. Wakira ibintu uko biri ubuzima bugakomeza okay uyu mujene yitwa Rugaju Urigani ni umwe mu basore bankundishije kumva ikintu kijyanye n'umupira w'amaguru by'umwihariko mbona aribyo wibandaho ewana buri kanya ujya kubona ukabona akantu kinaze kuri YouTube ati none reka ngutembereze inzu ya Messi nakanze nirukanga ngiye mu nzu ya Messi ntandaho mbona umutipe arimo arazamuka ama esikariye ibintu birakomeye cyane y'inyamirambo atambuye muri izi esikariye yagiye kukubwira inkuru ya Messi mu kanya noneho ubuteretse ikindi kiganiro uti umuntu wita Guardiola ati ngiye kubabwira amabanga ngiye gukoresha mu kibuga ndavuga ntibyo ari byose ubwo Guardiola baricaranye ngiye kubona mbona video umutipe yicariye mu iduka ry'inkweto
Regan, umeze neza? Na mahoro cyane, ndashima. Biragenda neza. Na mahoro vrema. Ibintu baje bakubeshyera ngiye nabonye atari byo. Ngo yanguvuga cyane mu kiganiro se kuva natangira kutaravuga. Oya. Urumva biterwa n'icyo ugiye kuvuga n'icyo ugiye kuvugaho. Ntabwo ari ibintu byose. Oya baranakubeshyera. Baranakubeshyera kabisa. Eh? Oya baranambeshye. Yitwa Lorenzo, yitwa Lorenzo yempa kwa kuriya. Uyu musore ugira ubwanwa bwinshi kwa kajate. Uyu musore yitwa Rugaju Rigan. Kuri gahunda twari twahanye yarengeje iminota 27 ariko nta kibazo. Avuye kwicongesha. Sibyo? Eh ni ngombwa. Kugira ngo agaragare neza imbere y'abakiriya. Kandi urumva bigomba no kujyana no kugira ngo byibura tunakore n'ikiganiro. Dusa neza. Dusa neza. Ushobora no gusanga noneho. Impamvu z'akazi rero. Hano twakuye fiance nta wamenye. Buriya se nicyo kigenderewe cyane uyu munsi ra. Cyonzi kigomba gushaka fiance kubera Simbi TV. Sibyo? Agomba kuboneka. Kuko amafaranga yatangiye kuboneka. Subscribers aba 2020 mu minsi ibiri. Ni 18. Nta wundi muntu wabikoze muri uru Rwanda uretse Rugaju Rigani. Asabe buri utangiye kubarengesha. Izina ry'Imana ntabwo nigeze mbagira mu minsi ibiri. Ndakakubura. Se turapfeke ku buryo nakubura. Niba utarajya kuri iyo shene ni akazi kawe. Waba uri muri diaspora. Waba uri he? Sibyo? Ndabona aba diaspora batangiye kumpamagara buriya bazi uko nakwakiriye. Waba uri muri Amerika. Ukaba utabona umwanya wo gukurikirana ibintu bya siporo utazi ibinyamakuru bigezweho. Waba uri umuntu wifite yaya wahana Kigali ariko ukaba uri umuntu udakunda gukurikirana ibintu bya siporo utumva radio utabona umwanya wo kumenya ama updates y'i Burayi. Dore nguyu. Kabisa. Dore nguyu Rugaju. Niko sabe. Ye nkikumva nubwa mbere giye mpuye nawe. Aba bantu bawe se baramyumva. Umugabo munini cyane ungana nanjye. Kintu cy'ikigabo kibiro nka 90 cya metero nk'imwe na 96. Eh cikije ya nyine. Nanjye sinzi uko byagenze nabibonye bimera gutya. Cyakoze ikiganiro wambeshye nkavuga nti nkanze wo ndakirebye ariko nta kundi inzu ya Messi naritembereye kweri kweri. Ariko urumva kubera ko nge ndakora ibintu nyine bizamo wenda ama video y'abandi bantu rabizi ko kuri yo kiba hari igihe bashobora nyine gutuma bakubaninga kubera ko ubafashe nyine content y'abandi ukayikoresha. Zani fanta irimo n'indimu. Ndwana no gukora ibintu ngashushanyiriza umuntu image y'ikintu atari kureba. Mbikora nyine nifashe video ariko urabona radio ukuntu ikora ubwira umuntu ikintu atari kureba ariko ukagerageza kugikurura ku buryo kibona ishusho yacyo neza ukuri kukivuga akakibona mu bwonko bwe cyangwa se akagikurura mu buryo bwa image akabona ishusho nubwo nyine itaba ari ishusho like nyine ifatika gutyo ubona. So ni nako rero tugerageza kubikora nyine kuri iriya YouTube channel ya Rugaju Rigan Sport nkuko bivuze. Ntekereza ko yaje ije gukora Shene ya nyihari ya siporo man. Urumva Lorenzo harukuntu yavuga utuntu two mu Rwanda nkumva ari byo. Harukuntu agira ikijwi kigukomve ko kumva ari byo. Ariko noneho Rugaju aje harukuntu bivuga umuntu akumva ari byo. Kandi noneho ukabivuga udasoma. Atuvuga uti uyu muntu amaze gutsinda ibitego ibi n'ibi. Bamuguze yinjiye iki gihe kiniki Messi yaje 2006 yari afite imyaka iyi bamuhaga imiti ituma nkava nkoka byarawe. Kafata akagogo kagogo ku Rwanda nkareba. Kumbi Messi ntiyakuraga. Yatangiye gukura ryari? Rugaju Rigan agiye kujya bimbwira ibintu nisaba cyane bakoze ntibikakuvune urabona ufite akazi kenshi ku isimbi minota mike ya 10:12 kwihuse bitagoranye bidatinda donc nicyo bita updates. Updates zitandukanye n'ikiganiro cya sport hari ukuntu urabona nk'aba bavandimwe bacu yaba ari abavuka mu Rwanda i Burundi se abanyamurenge n'abandi bavuka hano hatandukanye mu mvururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se indimi zijya kuvugika nk'ikinyarwanda hari giye wenda bayibereye aho ngaho muri Amerika n'abazakabare n'abazakabare naho ngaho hose n'abari muri Afrika mu bihugu bitandukanye by the way n'ahandi ku isi muri Asia hari ukuntu umuntu avuga ati simfite umwanya uhagije wo gukurikira ikiganiro swate cy'amasaha 2 cyangwa 3 ariko nkeneye updates kuba namenya ikintu gihari mu isi ya sport by'umwe hari abantu benshi bakunda football mu makipe bakunda by'umwihariko ku mugabane w'Uburayi. Kavuga bati se muri Manchester turi bugurishe hari Maguire tubona undi mudefenseur. Arsenal yaguze Declan Rice. Ese ikipe wenda ya Real Madrid izabona Harry Kane. Ibyo byose agashaka kubyumva mu magambo make kandi akumva harimo n'ubusesenguzi wenda kuki Arsenal ishaka ko umukinnyi kuki se wenda Real Madrid ishaka Harry Kane mu mukinire se iyo kipe uwo mukinnyi azaza fitinge mo bikunde. Ibyo bintu kavuga ati ese nabona hano mbyumva mu minota itarenze 15 yego
nkabisobanukirwa nkigira mu kazi kanje ntuje ibintu bimeze neza. None ubu ikintu gikirenze uvuze Manchester abonye abantu ngenge n'amasomo na commentaires zawe. Yes. Abantu benshi bari kuvuga ati ugaje kutatubwira igurwa rya Manchester. Bimeze bite? Muri episode ziri imbere. Habona nta kintu tubwiye. Ugomba kuyi. Nanjye bwanjye narabyibaje. Umuntu utahari Magwaye. Ni umukinnyi abantu benshi birirwaho rw'amenyo. Reka ni impera aho ngaho. Yeah. Undi hari Magwaye aziriki. Nawe nabonye ubusobanuro ukuntu ngo hari Magwaye ngo atandaraza ngo akoreza adversaire ngo bagaye ngo bikabaye ngo bavunderezamo nk'inshira. Hatari hari Magwaye ikibazo. Uretse tutagira aho ngaho. Hari uduteye mugira. Uvu usasira ikiganiro mbere yo kuvuga ikintu ashaka kuvuga nti reka numve noneho. Umuntu akumva ari byo kabisa. Sabe urakoze. Umusore ufite impano. Ni comprima ikora. Bizaranye rubaye Romano wa mugani niba ari Romano niba ari Romano. Fabrizio Romano. Eh. Nabonye aho henshi bavuga bati kabisa uyu mutipe. Ni Romano w'Inyarugenge. U Rwanda. Eh. Ubundi ni nawe muntu nakoye inspiration yo gukora YouTube channel nyine ya Rugaju Vegan Sport kuko nanje ndamukurikira cyane. Hari ni na bimwe mu byo mukuraho nk'abantu ariko nkavuga nti kuko Romano biribuze kumufata umwanya wenda ukora ama video menshi cyangwa se yajya bikora mu buryo bw'inyandiko ngereka nkusanye nibyo nakuye ku bindi bitangaza makuru ngiyewe mbishyire hamwe ntanga iminota 15 updates iryohera umuntu. Impamvu mitamo kubikora gutyo nkuko wari ubivuze manza kugushimira kuko compliment yawe ni compliment ari umuntu wari we wese umuntu ushobora kugira media house nini nkiyi yavuze ati nakubonyemo impano. Ubundi ushatse rwose wajya muri rugimba na rero. Eh nshatse ubu najya nko muri banki. Ubu mbaye rugimba. Nshatse najya muri banki ngakata kano kantu. Mu kiganiro ntabwira ni umuntu turaziranye. Ni mumpa amafaranga ngo rekamera. Uyu muntu yavuze ko mfite impano. Iri jambo rya Sabeni ingwate ntagomba kuba yaribeshye ku buryo naza abura amafaranga yo kwishyura iyi loan yikamye. Ahubwo banki yanjye sindi buyivuge. Reka nge uburyo baguha akazi ko kwamamaza na wanyamwabitangiye. Ni ibintu byoroshye mu nkweto kabisa. Ni ibintu byoroshye Sabe abantu bafite amakampani mu Rwanda kandi n'umuntu kuri make no umuntu nkawe. Simen. Njye binde abantu bo hejuru bibitangaza makuru bikaze usanga bacha za miliyoni. Wowe kuri make cyane ukajya birirwa umuvugana. Ibaze ibintu ngiye nkurikira. None se niba ndi bufate. Ibi bintu ndabireba utagira ngo ni brag. Buri kiganiro cyawe jambo kurinde. Ingero utanga z'abajama baba bafite udufaranga aho ngo yaguza akabanza karembura akagenda akagenda akakirirwa. Sibyo? Eh, twagutwasambara. Mu episode twavugaga ku muherwa wa Manchester City. Bari bagiye kureba ama match. Ari byo match byiri mu myaka 13 ku ikipe ye bwite yaguze. Ntafite umwanya wabyo. Ikipe niye imaze imyaka 13 ayiguze. Ariko ntafite umwanya nayo ukunda. Turumva twatanga yo dufite yose kugira ngo tujye kuyireba. Cyane. We nta mwanya. Yarebye match byiri zonyine. Bana twaye igikombe nta nubwo yiri bajya celebrate mu kibuga. Yese ajya kureba president wa Turkiye Erdogan bahita bajya kwiganirira. Bajya kwinywera ikawa. Abafite ibintu byinshi ku buryo ntafite umwanya wo kureba ikipe kandi ari. Niho nageranyaga nti rero reba ukuntu umuntu w'Inyarugenge abayigura akabanza za Karembure. Yamena mabuye akazajyaherwa ku kabanza. Ahubwo atari ku bundi ntago bakimuye. Ubundi kibanza cyanyemezire nizo. Ubwo buryo rero burimo kubanza kuguha engero zijyana n'ubuzima tubamo hano mu Rwanda cyangwa se ku muntu wenda wabaye muri aka karere k'ibiyaga bigari bya bintu tekereza. Iyo image niyo nguha. Icyo nicyo nyine gituma ubaye interese kugira ngo ubyumve. Ushobora ko wabyumvise ariko yo ni Thank you His Excellency yakira. Eh president wa Kenya ndi umunyamakuru kwakiri. Iyi protocol ya Sabe kwiteye ubwoba. Rugaje ntawo gatwanza dukore cheers. Ntawo ugunda ngenye iyi fantani yari yange ariko ngiye guhita nyunga. Eh. Reka ubwo twanze dukore cheers. Merci beaucoup. Eh. Wibuka His Excellency yakira William Ruto. Eh. President wundi. Eh. Ubwo mvuge ko nange ngenda kwakiriye nk'umuntu. Ariko ubwo nanjye nakiriwe n'umuntu ukomeye nubwo ntari ku rwego rwa cyiciro cyangwa ari abakuru b'ibihugu cy'abanyamakuru. Njye nakiriwe n'umuntu udasanzwe. Sabe ubundi abantu bakubona nawe reka ngusesengure nge ndasesengura n'ubundi niko kazi kanjye mbere yo kwigarukaho. Ubundi abantu mutazi Sabe kugira ngo muhuze n'ubu nk'ubu yanyihangane yavuze ati nubwo we watinze ntari bi ngwino bisaba yuko ugomba kubuza ikintu kimwe. Nge yuko nakubonye. Uri umuntu abantu bashobora kuba batinya cyane ntibisanzure. Bakanga nyine ntibakubwira uko bagutekereza kandi ukuri by'ukuri. Noneho mbese babifata nk'aho ari akazi cyane. Donc batekereza subscribers ufite. Bagatekereza nyine ibifaranga ufite byinshi. Bagatekereza ibintu maze kugira.
bakareba ukuntu uje burayi turi kugenda kuri moto indege imwe bayizi wana ni moto nzanye ubu we ni kwagize indege ubu yurira bikanya ngahura randinze za Rubavura randingira za Rusizi barandinzi Bruseli ari nizo ukorutana Rusizi mirutse cita eh Rusizi mirutse cita abura nago abuze kujyayo buri ase wabutarajyayo noneho abantu bajya ku approachinga bigasa naho bigoye bakwambuye kubura umuntu kandi uri umuntu kandi mwiza umuntu ushaka kuvuga ati uyu mujene afite impano ikomeye cy'umweru ndebe ibintu bye utaza kubyoroshye uziko ntarakwakira ariko buri uziko ntarakwakira muri iki kiganiro twahise twiganirira gusanga ndakwakira ntabwo twari twatangira ntabwo twari twatangira nagira ngo abantu babanze bajye muri mood wayo bayiriye barurwaje ubu bakobwa batangiye kuvuga ati uyu musore namugera ho ntinko kabyaramwe ukeneye n'iratsanga inbox biroroshye cyane akunjira ariko kuri YouTube cyatangiye kujejeta biroroshye ni YouTube channel itwangaririmena biroroshye cyane sibyo ifaranga ibana riremeneka ako sasabe urabona bira bintu byangiye bizakunda ubwo se bizakunda kangaye cita magic yaricaye ntagikora wamukuye ku isoko eh ntago nakora cita ku isoko ntago nabikora manager hari kunegeye gukora manager ku isoko ariko ngira ngo yaririye byaravuga ati isura yangye rero niyarigana ntago ingi yacuruza reka ndeko uyu musore abanze yangye yose cyose abanze ikibuga agikubure ebana abanze ebana ibintu bijye ku murongo uyu mujene yitwa Rugaju Riga niko nabibabwiye benshi mu mwumva kuri radio Rwanda radio y'igihugu ni radio ikomeye benshi tutageza amaherwe yo kujyaho cyangwa kuvugiraho akaba ari umunyamakuru ukomeye muri sport nakumvise bwa mbere nkumvanye umuntu witwa Rugimbana nigihe Rutamo yari yagiye arambwiye ati ariko ndaje mbahe elema mutigeze mwumva kandi cyaye ati harakana ngiye kuzana ati kaze ibi bintu kundusha abanye nibikira Rugimbana ataragira amafaranga twaravugana gakera urumva hanyuma kiye kumva numva kuri radio wako wahereyeho ya KNC umugwiza tunga numva umuntu ufite ikijwi kiremereye cyane witwa Rigani afasi bini bikira ariko ukavuga nturekere ase akasore kaba kabisoma bime banumva ari kigabona kwa kinini cyane numunyempano cyane muri sport ni ibintu avuga kenshi ntago ababisoma ni ibintu aba yarafashe mu mutwe ni ibintu yakuriyemo ngira ngo nubuzima hanyuma muri iyi minsi yashinze shene itambutsa amakuru yihuse kwa kuni mwumva ngo hari magwa yongona nimubajejeho akahita gakora akantu k'iminota 7 10 yihuse ku buryo ubasha gusobanukirwa ikintu ni ku mpamvu nziza nk'iyo ngiyo ntibivuze ko radio Rwanda yivuye ntazayivaho ni radio nziza kandi muhemba neza ahubwo kara nakantu ni social media afite ku ruhande tuma akorera amafaranga namwe akabaha ibyishimo ikindi natwe akatwihera amafaranga ubuse ntituri kuyakorera ugira ngo iyo umuntu yakiriye umustari kaba kabaye sabe nta oya byihorera ubu ngo amafaranga ari kwinjira amafaranga uri gukorera kandi twakiriye umustari oya ndi kumwifana reka tubifate yuko eh reka tubivuge mu buryo bwabyo it's a support and I am thankful kubera ko ntaga ari abantu bose nyine bagira umutima wo kuvuga ngo uyu mujene uyu murumuna wanje ufite igitekerezo cyiza nashyigikira ntabwo agiye kubwira abantu ngo mujye mu kabari mujye mwirirwa mu nzoga musinde munanirwe gutekereza mubiye indaya mwicuruze oya ni umuntu uje kwabwira sport akayibakundisha mu buryo musobanukirwa amakipe mukunda nibiri kuyaberamo by'umwihariko ku mugabane w'Uburayi ariko kandi mukanagira ikintu cyo kuruhuka kuko abamo ka entertainment seriously abantu nyine iyo yakoze cyane abakeneye utwo tuntu tumufasha kurelaxa kw'iminota mike ya 15 20 ari mu gapoze ari muri company burayi muri America se cyangwa se ashoje akazi hano mu Rwanda ari kwitahira twaye imodoka ye cyangwa se ari muri bus kambara ikutera kabaterekane bakantu kaba ka nduhura gake gake kugira ngo switching ibintu by'akazi ntangire kujya mu yindi mode y'ubuzima busanzwe izo nizo nshingano ngiye mbona Imana isa ni yampamagariye ku isi mu bintu byinshi abantu bashobora gukora ntabwo ari ibintu ukora nk'akazi ibintu umuhamagara ni passion numva nzanabibazwa n'intabikora neza hanyuma rero washinze shene ariko n'ubwa mbere nkwakiriye by'umwihariko uri umunyamakuru benshi bakunda impamvu bagukunda igipimo cyonyine mfite nuko byonyine abantu maze kugira mu gihe gito cyatageze ku cyumweru ni benshi cyane bari abantu buriya muri iriya stade yitiriwe Pele hari Nyamirambo ntago bakwirwamo bari abantu ubabwiye uti karibu muri stade ntibajyamo ntibavuze ifirimbi ngo bumve icyarimwe ngo baze utindirigane mvugije filimbi baraza ntago byakunda reka tuvuge gato ya parikuru yawe mwitangaza makuru ariko uze kunyibutsa hari magwa yoze kumuvugaho kabyara ndamugaruka ngiye mwibaza ibintu byinshi
ndamuvuga nabonye mu depute umwe mu gihugu runaka ni muri Ghana eh arimo aravuga ati ariko rwose kuko nyakubahwa eh nyakubahwa speaker ni gute tugira abantu bameze gutya nkari magwaya ufasha adversaire kwinjira mwiza eh nuko ubundi rugaju rigane ni muntu uyu rugaju wadusajije mbo rugaju ni mu gene na navukiye muri Congo mu minembwe mvuka muri 93 kumbi kwezi kwa 11 tariki 25 mvuka mu muryango w'abana barindwi abahungu bane n'abakobwa batatu data ntakiriho yari tahi yagiye mu ijuru mama ariho abavandimwe banje bose nabo barindwi bariho ubwo ni batandatu nange wa karindwi hanyuma uko nabikubwiye navukiye muri Congo cyokoraho navukiye nahamaze umwaka umwe duhita twimukira ahandi mu kindi gice cyo muri Congo yitwa mu bibangwa ubwo ni mu misozi y'umurenge kuba hazi navuye umurenge mfite imyaka 5 nza mu Rwanda hari muri 98 ni naho natangiriye primaire ya leta yo mu Gatsata niho nize imyaka 6 ubwo niho nakuriye uwo muhe murara ndu mugorora umugorora narinzi kutabizi ndabizi inzu ari kumaze kugira aba abanyamurenge mfite ikintu bangana hano hanze babambira bati ko tugukunda ko kwaje twagwa amafaranga nabuze umwanya wo kujyayo muri Amerika niho ari benshi mbo nzajyayo mu yami ndo nora ngo ndu mugorora nkaba ndu umwishwa bizurenza twoherereza z'umukabye wabadahurwa ubwo iyo tuvuze umwishwa nwa ngo niho mama avuka famiye yo kwa mama bona abadahurwa nje ubwo papa akaba umugorora hanyuma nibyo bindi waro hari ubwo umugorora niyo inzu bari yihe umugorora abagorora numurara numurara noneho hakazamo nanone ibyiciro nyine by'ibisekuruza nkatwe turabagorora babatuganye yego bishobora no kumanuka tukagera ku gisekuruza wenda cyo kwa sogokuru gutyo bigenda bimanuka ariko akenshi umuntu afata nka ntuze byiri like ndo mugorora w'umutuganye niyo nzu nyine ni inzu y'abatuganye okay primaire yiga mu Gatsata imyaka 6 ndahasoza tronc commun yiga kuri college de Gisenyi Nyemeramihigo ndetse ni Kayonza ahantu bitiruramira ndayisoza hanyuma nkomereza Cycle Superieur muri Christel w'Inyanza yiga imyaka 3 ndayisoza nkomereza muri Kaminuza y'u Rwanda mu ishami ry'uburezi niga imyaka 4 ndayisoza ntangira nyine gushaka utudufaranga gake kugira ngo ndebe ko nabaho nubwo bitaraza ariko hamwe n'aba bantu bawe ahubwo hamwe n'aba bantu 112 ngahe Ben bo byagezemo deja biraza kugera bigomba kugera uko byagenda kose itangazamakuru ari kunze ryari kugira ngo uvuge uti noneho ngiye nkarugaju ibintu ni passion ibintu ni umuhamagaro ntabwo ari ibintu ni hari ukuntu umuntu avuga ibintu kuri radio cyangwa kuri televiziyo cyangwa ibi ngibi twirirwa mukumva yuko arimo arahatiriza akazi kumva yuko ibintu ntabwo ari ibye cyangwa se umuntu yanaririmba ukavuga uti nubwo uririmba ibintu ntabwo ari ibyawe akaba icyo na football bo kimwe n'abandi bana bose akenshi mu myaka mito abantu bakunda umupira nanjye niko byagenze nakundaga gukina no kureba kuko twakoreye mu Gatsata habaga n'ubundi hari abantu bavuye Uganda bano bacuruza ama pièces de rechange hari n'abanyarwanda none abantu babaye Uganda bo bagize ukuntu hatanze abanyarwanda kumenya ibintu bijyanye na Premier League ya championnat y'Abongereza ubwo rero hari icyo gihe uburyo bo babirebaga cyane handi hano numvaga mu Rwanda ngo byari biri ni za Kicukiro aho bita kwa Joni ni hano kwa Mayaka za Nyamirambo za Remera hari ya mu Giporoso wasangaga ari ahantu hari amasare ariko hatari henshi yego muri myaka 2 bikiza bicyaduka kuri Premier League none ntangira kubona abantu ko rewo nari ntuye nyine bakuru bose muri weekend baramanuka mu muhanda bajya bagana aho twita ku magaraje yego none nkabwe se abantu babagiye he nabakuru banje n'abavandimwe nkabona bose niho berekeje yego ngo nanje ntangira kuzajya njyayo ndi muto cyane nkajyayo ubwo urumva nta mafaranga yo kwinjira nkarunguruka nkabona barareba umupira nkabona ni byiza ntangira kubikunda gutyo
kuko match azabaga muri weekend birumvikana ntabwo twaba turi kwiga nabaga mfite umwanya wanje wose none mu gabo bitaga kazungu waturunaga myituko akabona ndaza kenshi ageza arankunda arambwiye ati wowe jya winjira wicireye hari imbere ntako uzajya wishyura cyo kora kantuma wenda ajya kugurira umukiriya amazi jya kunzanira wenda gushakira ishanje jya kunzanira akantu runaka hariya donc mba nk'umupeti we nyina tuma utuntu dutandukanye ubu mupampe mbumupampe noneho muri uko kubana ngahura muri sare full time urumva sinishyuraga ntacyo nabaga rero mfite gukora muri weekend ya premid ewan ninjiraga kuri match ya 7 n'igice niba ari Blackburn igiye gukina na Arsenal nkaba ndi ukaba witaho ngaho imbere 2001 ndu mwana muto cyane nkicara nkareba match zikagenda zikagera nka sambiri z'ijoro nkagera mu rugo nkarya nibyo bigeze za 2003 nari maze kugera mu wa kabiri primaire hafi mu wa gatatu ntangira noneho gushaka ikintu nyine cyo kuzajya ndeba na champion ya Liga yabaga ninjoro cyane ubwo nkayireba rimwe ngakwepa cunga ababyeyi baryamye nkavuga nti kunubundi baryamye ngakora gafunguzo kuko naraga mu cyumba cyanjye ngiye nyine ngafunga nkagenda nkara match nkongera nkagaruka batabize ariko nyuma bagenda nyine pasa nyine nababikeka se uyu mwana mu masaha y'ijoro ujya kumva kumva arafunguye abagiye hehe ahubwo abavuye kuko bo nyine yarambaza yo mushumugoye wenda akumije bite ugiye ti nari ngiye kuri toilette gato yari ukuntu nyine toilette ibiri hanze itari mu nzu imbere cyo nibyo nshaka guca cyo nibyo nshaka guca asimna kandi subscribe nakubwira ko nzirimo toilette yanjye sinyikodesha ho muri ibyo ngibyo umujyo ngibyo ni byoroshye cyane ni ibintu byoroshye ukanda subscribe kuri rwa mu rugano nuko yubake inzu irimo toilette irimo toilette ni ibintu byoroshye tugura ibikoresho abo bantu bakeneye kwamamaza bajye bakwihera make make ubake inzu irimo toilette si ibintu byoroshye ubusabye ibintu bikomeye ubu buzu ko nigeze mbasaba inzu igeretse eh bakazu ka miliyoni 45 abanyarwanda abanyamurenge abarundi gukanda subscribe gusukaza ajureba ukavuga tereka cyigice ibyo umunyamurenge ukabukurikira ikiganiro ukabutara kanda subscribe ukaburi muri America cyangwa muri Kenya hambwirire ni bene wacu ngaho irigani ni umuswa niba ari umuswa ari ngamuri komentari ni umuswa ntago ndi bugeho ngo nkandeho kwa ninge bafite barabigenza bate ko nandi mahitamo bene wacu ko bagomba kubikora n'ahantu baguhongera ngirumva ibyo bihugu byose impamvu nakomeje kubigarukaho mfite aho mpuriye nabyo mu buryo bufatika navukiye imurenge kwa byeyi b'abanyamurenge bivuga ngo abo bantu bose umunyamurenge igihumbi ku ijana ntaho babyeyi bombi bagomba rero kumva ndi umugorora mwishwa wabadahurwa sinzi ukuntu abantu batarakanda subscribe bakabumva batura ibaze nk'umuntu muhuje umurara akaba atarakanda abantu ba Frank mwagiye muri America babaririmbye batiye mwereza n'amafaranga hakiri kandi nk'ubu ngubu ubabwiye mwereza amafaranga sinzi impamvu abantu bakwiye gutunga amafaranga cyane batinya gutanga amafaranga ariko kandi barayabonye babumva bizagenda nk'impiri mu mufuka akaba agirinda gukoramo ariko ashaka gukoresha telefone akohereza si ibintu byoroshye eh kuyakanda wa mugani ukande nkwikora mu mufuka kuvuga ati tugure kamera dushyigikiriye platform y'umuvandimwe itera imbere warugeze ahantu abaga muri ijoro ndabigarukwa abanyarwanda iki ni igihugu cyanjye ni igihugu cyandeze kirankuza kigwana akazi kimpana akazi noneho by'umwihariko ariko n'abanyamurenge usanga n'ubundi nabo uko babivuga mu mateka simbizi neza ko se nari impari ariko uko babivuga bavuga ko ari abantu bamwe bagiye bava mu Rwanda yego so bivuga ngo nta uri bubihungire ndi mwene wanyu ndi umunyarwanda kandaho none sura bigenza ute ko nta kundi kuntu wabigenza n'azi ubundi umuntu utagukandira arakora iki kuki uhangana n'umutima wawe wakanze lorenzo n'ubyo uvuga biri mu nyungu zawe wowe ndashaka ko wishima kuko sinzakora ikintu kiri bukubabaze ntabwo nzakora ikintu cyatuma wumva wiyumva nabi nzakubwira amakuru nyakubwira mu buryo bushimishije shyiremo uburyo buri entertaining bugutuma uruhuka butuma wishima icyo ngusaba ni ukanda subscribe ni kuri Rwa Jegan Sport biroroshye wenda gushyiriraho link hano hasi biruha ntabwo ari bwivune bajyayo genda yishyiraho hano sibyo ku buryo umuntu ahita akanda aho arimo arareba ikiganiro unakande ureba ikiganiro ntaho bijya biranoroshye ukavuga uti ndashaka kwamamaza nk'uko wari ubivuze mfite social media ku Instagram nitwa Rugaju Rigane
bifatanye rugaju urigana bifatanye ibi kunanirwe n'ikiruki ariko aka gasore wampa nimero wabwira sabe cyangwa ni yange wayishaka se wayibura mu bantu bose umukirese wabura nimero yawe ha wayishatse ubishaka koko umva oya nta wungo nta gabo kintu gifata aba bantu betinga bacuruza ibyo ku betinga nkaba bakwiye kugana hanye ntabyo nzi izi company z'ibintu bya betting abantu mufite ibintu by'imyenda y'abajene abantu mufite ibintu by'inkweto uzajya unabyambara uje kuvuga makuru nka nabivuga urutemura none ukuntu namba yari ko cyane wena nka rero nzo ntaberwa ariko none aratwica wera nzo ntaberwa azamamaza ibintu byanye eh n'imibereho myiza eh ibintu by'imirire eh abantu bafite mu restaurant baganero ne sibyo urana umuntu amamaza bira nka cita ariko yamamaza ibintu by'ibirayi ukumva ari byo akavuga ati ahano hari depo y'ibirayi ukabona aribyo kuko naba yatebeje ubona haze ubona aribyo sabe abantu turuje ibintu bya electronique urabizi ko nge nakubwiye nti intego mfite niyo uko nabona amafaranga ahagije ngahita ngura kamera nziza kuko i telefone ndi gukoresha simbi yego na 14 ariko ntabwo telefone yagenewe gufata amashusho yekeneye uko amplis none yo gucuruza oya iyi telefone yagenewe guhamagara niyo mpamvu yita telefone portable yego none ngo nyine umuzungu ari yaranje akabona agashyiramo byo yashyiramo nibindi ariko ntabwo ari cyo kintu numva nkeneye cyane ashokeza nkaka ngaka turi gufata iyi yawe iyi kamera nziza uhagurutse ukajya kwireba ukuntu bimeze ntabukase abantu bagasigara barenze reka dukomereze kuri rari urumva rero nibyo abantu bose bagomba gusupportinga mu byukuri abantu badusupportinga turabajene dushaka gutera wivunike rega wo kabyara ubu babyumvise yego ko cyo ngondera abantu bawe twikomereze so muri la liga nazaga noneho muzehe grandpère narezwe na grandpère na grandmère grandpère ubwo naba byara mama aza gusa no biromarika kuko abantu babagabo buri ya harukuno bo bagira ikintu nyine cy'amakenga kurenza abagora ryoza ko byaba ari samedi na dimanche igiye kikurikiranye iminsi ibiri kurikirana ndagenda ndeba match ya Real Madrid na Real Sociedad ndongera ndeba match ya Mallorca na Barcelona ndagaruka none ngize mu rugo icyo gihe urumva niba umuntu uvuze ngo naringiye kubwiherero ndagarutse iyo yarari maso yari kukumva ufungura akanakumva winjira kuko ntago hari mu interval yarenze iminota 10 kumbe nagiye akiri maso nagaruka akiri maso ewana ko arambaza uvuye he iri joro tamubwira urumva hari umwana nshuti yanjye urantwariye iki niki urakizanye se wapinsanze baryamye eh donc wagiye kwa dudu ugiye gushaka baro yawe usohoka mu nzu sayine ugaruka saa 6 ugishaka baro ugiye gushaka baro baro se urayimaze iki muri iri joro cyari kinyoma cyo kwidefanda kidafite ahantu gihuriye n'ukuri rwose ubwo nyine mbonye nta bundi buryo mubwiza ukuri ndambwira rero mu byukuri mba nagiye kuri uwo mupira aba shock di nyine ko arakurumva se arakumagaraje arimo ka interval harimo urugendo ayo kuki uramutse ugize gutya bakakugonga se urumva kuko twacaga no kuri kaburimbo urumva nyine agira impungenge nk'umubyeyi anyereka izo parameters zose zashobokaga z'ibintu bibi byari kumbaho nta nubwo byanandakariye cyane birarangira nyuma birananira kwihangana nihanganye mu kwezi mbisubiramo bwarankubita aravuga ati wenda ninshyiraho kantu ko kumukubita araza gutuza sabe biranarira pe nari nakunze ikipe ya Real Madrid ku buryo numvaga nari kubona imyenda y'umweru n'umukara kandi match zabo zabaga mu gicuku uzwa ari nizabaga none zigatangira saa 6 na 45 z'ijoro zigasuza saa 8 na 45 z'ijoro urumva nasaga naho nananiranye mu byukuri ntabwo cyari ikintu nyine cy'umwana ukiri muto ariko akaba ari umupapa acuruzaga piyese de rechange aho mu gatsata ku magaraje wakundaga kumbona muri sare noneho urumva ko nyuje akanyafuru umwana uratinya ndabireka aza kureba match ya Premier League yafanaga Man U ahita mbona kutakira aba match za Real Madrid ko twazirebaga turi bake cyane ko abantu benshi babaga batashye ndamubwira urumva ndi muto mu rugo ntabwo babyakiriye neza ntabwo nzongera kubikora arambwira ati tujyane iwanyu anshyira mu modoka araza areba grandpère arambwira ati uyu muhungu ndi umuntu wubatse mfite abana amubwira aho atuye
nta kibazo na kimwe azagira nzajya mufata n'imodoka mukura ha mujyane tureyo mu mpira nzajya mufata mutahana isariye yose making sure ko yinjiye hano aryamye ameze neza nongera natse imodoka ngende krampere ari ubuntu byahangayikishije umuntu w'umugabo patanaziranye uvuga ati bintu wagisa kosengara ati nta kibazo atajya agenda yirebere kuko aranabibonaga ko nari mfite ikintu cyo kubangamirwa like sinari nishimye iyo utarebaga match wagira gataki njyara bibonaga ko sinje hari uburyo nyine umubyeyi abona ko wabangamiwe ariko nyine nanone yabikoreraga ineza yange ntabwo yaragambiriye ikindi cyari cyo cyose naho ngaho byatangiriye gwera mfite nk'imyaka 9 ubundi neza neza muri sezo ya 2022-2023 izo sezo za Premier League na La Liga nzibuka gutya ku buryo mba nibuka n'igitego cy'Real yatsinze Charlton Athletic Baro yashyize ku gatuza ayikwitisha gatse donc ni sezo yose indi mu bwongo gutya uko yagenze yose mba nibuka na buri gitego cy'injura byi donc ni ibintu mba mfite ama memories amwe namwe nibuka ku makazio runaka ibyagenze gutya kamenya ngo muri iyi sezo ekipe ya Arsenal na Manchester ni ibintu bingarukamo donc ni ibintu nari nkunze ku rwego rw'uko niyo mpamvu mbyita umuhamagaro imana n'umukozi w'umuhanga ku buryo idahusha ku kintu kizakugirira umumaro cyangwa kizagutunga so urumva ibyo bintu byose byihuje kugira ngo mpite ntangira kubona uburyo bwo kureba umupira mbonye umuntu utuma ndeba ya ninjoro ababyeyi bampaye uruhushya mfite akazungu wanje uturuna wambwiye ati uzajya wicarire hano wirebere match nzajya nkwitumira wibere umupampe ndareba kugera nsoje primaire hakintu nakimwe ntarebaga yaba mu makuru ya memoriza yabyimira ewan sabe ubu niri kugenda uvundereza gakegake gakegake urumva niyo buriya no gusesengura bisaba kugira nyine ako kantu ko kufite background yo kubuza ibyo bintu nyine giye kuba barabibayemo iyo nta kintu uvuga wanje kujya gusoma birakorohera kubera ni ibintu nyine barabayemo ari bisa naho ari ubuzima wumve ngo umve abantu hari abantu nyine abantu biwacu murenge kenshi n'abantu bakunze nko kujya mu nsengero bakabaririmbyi aho inshuti zawe ba Frank n'abandi batandukanye bakanyamukwenga eh abo bose buriya nawe yagiye muri comedy nawe eh buriya ntanya gasanya yamwohe asa n'uwa Devie ni nkanje ariko yumve ngo nje numva nabyo narabigerageje ariko nkumva ntibitukwika kugana ibi bintu byo kuza muri korari kwa kuno byaga guforsa grammaire yakunda gurusengero cyane kamforsa cyangwa muri korari nk'abandi bana ninjiraga musenye umwe ni mbasoza ryari nijya kora match asa 7 n'igice urimo murantindira numvaga bitari kunkurura cyane uko kura ugenda nyine usobanukirwa ko hejuru y'Imana nta kindi kintu gihari ukahirutisha ibintu byose urumva nyine nari nkiri muto ariko nagize yo addiction iri toto kuri football so biranakomeza no muri secondaire nyine nabona ama occasion kagenda nkareba rimwe ndibuka ari match umwe twigeze kureba muri mu nyemeramigo niga mu wa mbere Jari Kemfra rikashobora kubyibuka yigaga mu gatano icyo gihe kwa turi kureba match ya Brazil na France umuriro urabura mu kigo match igeze nko ku munota wa 20 umuriro urabura ufata moto noneho abantu barakarota bajya kurebera kuri sale zari inyuma y'ikigo ko bagiraga generator mu bakwefye niga mu wa mbere wumve ko na karose ndasota njya hanze Nono mukunjira mu kigo ba prefera amenye kwasutse abanyeshuri beshi. Ewan batanga tanza bitwa bani matera bedi ba prefe bakundaga kumwita kazi navuga n'abandi bantu bazi ko n'abanyeshuri bahimba maze ewan abayobozi bose wibaze ko na directeur Masunika wayoboraga ikigo yavuyeho yaratuye igisenyi mu mujyara zamuka. Yoro barabati umuntu to making show bakoza amaperi bahamagara abantu basuza muri class bakora aperi bare mu madortoire ku buryo utari bwabeshye ngo nari impari ufatirwa mu gihe cy'abantu nka 40 na bakuru majority barabakinye yakinaga mu equipe ya football y'ikigo nyemera migo yari ikomeye muri seconde do mu wa mbere ni nge muntu nge nyine warurimo barabati suye umwana bimeze bite ewan bampamagara muri office prefe na master barambwira wa mugani wa kaya kantu ngo mwigisha tubwire tumukorere ko muri filime ya Yesu eh barambwira ati tubwire ibi bintu wabitinyutse ute umwana wiga mu wa mbere gusa eh bahamagara mu rugo
Kramera araza. Bagutunye ababyeyi. Eh, Kramera je ntako banyirukanye kumva baratunguwe. Nayi gato cyane. Kramera hageze hatuye umwana ibi bintu. Twarabyakiriye abagira ya parkour yose. Sinzi ko azabishobora pe. Master abatsi umwana mwirukane. Arabati mureke. Atujya mu ishuri sha. Tugende nge mu ishuri. Ibyo bibaye nibwo grand père noneho yabibonye ko ikintu cya football kidashagifite bidashoboka aravuga ati sasa mu wakabiri reka reka nasajyana mu cyaro cya danger ku buryo ntana zaho na televiziyo na ekran noneho turebe yuko azajya asim azasimbuka gese ahantu abantu bazano itwiruramira icyo gihe hari atarajyana n'umuntu w'amashanyarazi narabihiwe ndabihirwa agira ngo birarangiye noneho kuko yakundaga gukorera mu mutarazi kayonza nkabiprofita kwa gatano nkambwira nti ndaza kukureba ntivyo kukureba gusa nta mupira ubwo kwa gatano twihurira kayonza umudufaranga hanyuma nisubirire mu kigo ati byo nta kibazo nacungaga weekend imwe iyindi vendredi nimugoranga ngahita ngenda amutegereza ahantu yabaga ari buhagarare n'imodoka agahagarara tukavugana akampa amafaranga akangurira ibiryo akanshyira mu modoka ati ndakuzisha njamo utujye ku ishuri ntago yanjyanaga yanjyanaga nyine mu modoka muri yas ati caramo agiyemo ngo birarangiye ntago ari buvemo noneho nkubwiza ukuri hari abana b'inshuti zanjye bigaga kuri icyo kigo ariko noneho iwaba ari naho ngaho nyine iruramira kunajyagayo kugera ngo mbone ukuntu twirebera Premier League none tugasubira mu mugi kayonda muri weekend umva birananirana naho barabimenye ariko si umuntu ameza ate aramwe ihitamo ishuri uhitemo n'umupira birananira pe birananira nkabona kare amakosa ariko nkabura ikintu mbi none se umva gubikunda nk'ibintu ushaka kuzajya uvuga cyangwa ntago nari mfite ikintu cyo kubiganira ariko nyine mu kigo ubwo nkaba ndi gukora analyse usanga abana banzengurutse nkabwira ikintu bizajya nkabwira nkabakurumva benshi n'ubwo bagabizi cyane nkabibaganiriza ahubwo gwari nabo nshaka kuba narabikundishije muri iyo myaka sabe ngeze muri Cristero wa nabwo ndibuka twagiye kuri match ya Arsenal na Bayern nabwo turakarota ewan Padiri arampamagara. Yarinde. Yitwaga Karine Jabo kuko rwirangira yari yagiye muri muri groupe. Eh. Karine Jabo naramukoresha ikiganiro. Abe Karine Jabo. Eh. Eh koko ndabyibutse. None abe icyo giye nyine yari akiri Padiri. Arambaza ati nge mbwira. Wabitekereje ute? Urumva ni ikintu gihambaye mu kigo cy'abapadiri? Ndambwira nti ndabisabira imbabazi ariko byarananiye ndabikunda cyane ni ibintu nkunda byaranze Padiri ikintu cyatumye tujya kuri page imwe nandika inkuru ya Zinedine Zidane mu kanyamakuru k'icyo kitwaga Conseil nyine twarakandika nyine tukagatapfa twaga printinga nkakamanika tukagihereza abanyeshuri mu maclasse tugatangamo nk'icumi icumi kugira ngo baze gusoma ibindi tukabyafisha arayisoma arampamagara arambwira ukunda itangaza makuru ndambwira ndarikunda cyane eh ni nayo mpamvu nyine ubumva hari ibintu by'imipira cyane ndambwira ni kabisa arambwira ati noneho hano ngiye mafite abonement ugiza wirebere match ah eh iyo ni privilege nyine y'umuntu wakoze ibintu ikagukura ku cyavuga ati wicara mu gikoma ngo njye wirebera njye wicara hano urebe ewana yarafite hari inka mu kigo nyine zimukamirwa nawe bakongera bakamukorera n'umugati ushyushye muri weekend igihe mwabaga bo twiganye mu Rwanda n'amakayi mwibaza ngo yagiye nabaga nibere ku shushye n'umugati ushyushye nirebera Premier League ni kurya ubuzima ari gahuye imbwa ndagira neza cyane muri luxury malu eh zimeze gondere kuntu byabaga ari ibintu bikomeza benze byabaga birenze eh zo zisegonde sibyo ko Kristo rya ari shuri ryiza twaryaga neza nta ntabwo ari ikibazo kintu ariko nyine yabonye ikintu nkunda aravuga ati nacyo bitwaye sometimes ujyuza wirebera umupira ubundi rimwe na rimwe kakananyuramo nagenda nkajya kwirebera niba nabimenye eh ndareba
kugeza mbaye free mbona soje secondaire mbona mbonye diplome mbona mbonye bourse ikintu cy'ambere nabaje grand frère narambiye nti ese muri kaminuza abamumaye karabantu bareba umupira kigaga muri yeri karambwa ati kaminuza sikabantu babinginga uri umuntu umugabo ukuri ibintu ushaka ahantu hose cyane ushaka nta muntu ubu kugenda inyuma ababa wenda avuga nti none ni ibi ndabuze numvaga ari cyo kintu cyonyine nkeneye kugira freedom ituma mbasha kureba umupira nisanzuye ewan banda bibonye aho niho natangiriye rero no kubona umwanya munini bihagije wo gukurikira itangazamakuru n'abanyamakuru na mbere narabumvaga ba mbere ba RGC ba Castar kuri Sarusi n'ahandi kuburyo nyine hari igihe nibetaga nka mfite nka radio nkumva ariko icyo gihe noneho nari mbonye umwanya uhagije umwaka wose nshobora kumva radio uko mbishaka nta kibazo mfite nza kumva rero rugimbana na Axel bakoraga ikiganiro kuri Flash FM kitwa Evening Drive kiza cyane kabisa none hari n'abastari harahiye bakomeye cyane banakunzwe bidasanzwe shabara abastari pe muri iriya myaka bari abastari cyane n'ubu nibo cyane ariko kiriyaje bigize kugira igikundiro kiri ku rwego uruhamba nagiye muri stade Nyamirambo bisaba ko haza abasekuriti barabyumva kugira ngo abashe gusohoka umufana ameze nabi kabisa ana muri yo periode nibwo nahise nje kureba rugimbana na Axel bashoje ikiganiro kuri Flash bandagiye ndambwira bite ni sawa cyewe nitwa Rugaju nkunda ibintu ugiye kureba ntuze rugimbana ku kazi ku kazi bashoje ikiganiro senja kumureba sekirite ndambwira nje kureba rugimbana mbona shatse gutindana n'ite senki samba ndayamuhaye barambwira ati njira bangezemo turaganiriye noneho hari ukuntu umuntu yakikubona kuko bafite abantu benshi abimubwira bize abantu benshi babajene bakonde itangaza makuru ntabwo ari inkuru abayumvishe bwambi byanje niki niki nanare ukuntu ndi kubimubwira mbimutsindagiramo mwiyere ku kuntu mbize bya hatari aravuga ataka ibintu ashobora kuba bize se wagapeti we ibi bintu umuntu akuzanye kuri radio ukuntu uri kubimbwira hanze ya mikoro wabivuga ndambwira nti kiretse icyo udashaka ewana Axel yari yasigaye muri studio ahita muhamagara ambwira ati Axel ngwino hano wumve umuntu utinyuka kumfesinga akambwira kabisa afite conviction ya danje hati uyu muntu ateye ati Axel arambwe se mu rugo nihe ndambwira Axel berarakabye atabati bireke bireke atabo bantu umugatsata barebye umupira kera atubara bizi ibintu barabikabirije cyane Axel barabikabirije asigarana contact zanje nange ntwariza nta cyumweru cyacemo umva ukuntu imana yikorera ibintu Axel bakora evening drive barayikorana hanyuma nyuma ngo yumva ati yumva neza sinzi niba umutwara muryaga aravuga ati ndumva nsa nunaniwe ntago meze neza kangende kandi afite match ya Champions League ndabuka ari Manchester City na CSKA Moscow 2014 mu kwezi kwa 11 ubona amatariki urayebo kabi amatariki ntago nibuka neza byansaba kureba kwezi ko ndakwibuka mba ndamuhamagaye samana yaje aprito abarampamagaye abarambwiye bite ni sawa urihe ntambwa nibereye mu rugo kabisa nibereye mu gatsata ticariye ntegereje kuraka match ka Champions League mu kanya byari nka samu yazijo arambwira ati aka kanya hituza kuri Flash tugiye gukorana match ya CSKA Moscow na Manchester City yego wateze moto waje nahise nurira moto nandikaga mu kanyamakuru kitwa mu gitangaza makuru kuri website kitwa ubugingo.com ariko biraho nkorera dufaranga nk'ibihumbi 190 ariko byaramfashaga nkabona udutransporo nashyira n'akabursa ka leta fusumva naraga mfite 115 cyangwa 114 nabagameze neza cyane ndyoshye nta kibazo mfite ariko akimpamagara ati nona ikintu cy'ambere cyanjemo ni ugusenga sinkubeshye sino ari gusa nahise mbwira grammar ndamubwira nti ngiye kujya kuri radio barampamagaye radio z'ukuntu ari ibintu abantu bakuru batinya n'uyu munsi baracyabite bahita bakubaza ngo ukorera ihe radio ati ye atugiye he kuri radio ngiye kuri radio ugiye kuri radio mu bikise ngiye kuvuga ibintu by'imipira kuyihe nasize nyimusetinge nyimushyize muti noneho raje nyumve ewan ngo umuntu yaregera kamwe ati radio urayikoraho sinzi ikintu kiri bukube hunga igira yo iyo radio ikoraho utanayicokoza ewa kandi yumvaga radio umucyo gusa ibintu bya gospel noneho ushaka guhindura radio umucyo mu gaserera gakubye atari ibyo bintu bya gospel mu gihugu gye hehe urahindura ariko aravuze ati ahangaha yirekireho arambwira ati ndambwira nti ndumva nshaka gusenga kabisa kugira ngo bize kugenda neza arambwira ati tujye mu cyumba
nta nubwo grammar yatinze rwose arasengera bati ubane nawe bigende neza sabe nageze kuri flash ndakubita ndashwanya gusa entuza rugima naranyitegereza riba ikintu ndi kubisobanura noneho hari n'ukuntu iyo muri mukogeza umwe yogeza undakora ibyo bita nk'analyse anabakinga anamentioning nyine yamamaza yamaye mentioning nkazi mentioninga nkuko babikora na Excel hasi umuntu noneho amanalize nkamugaya ni manisiti nikure mu uyu ishire mu uyu kwabuga izi kufura no naravuze ni izi kufura batera hari kufura babonye yature yatsinze amacha abaye 2022 ndavuga ni iyi kufura yature nayirenza urukuta akayitera icyo bita fa poste ngo kango ipotoritegera aho umupira uteretse kirabe igitego kubera ko gardien ntari buze kugera kuri iyo nguni ya ruguru kandi umupira uri hejuru cyane nkuko nakabivuze ba babavunderejemo Yesu mwana w'Imana umuntu witwa Kamanzi yo baraflash yahise yandikira witwa Vitali Karangwa arabaye umwana shati ni ibindi bintu ubwo noneho mba ngiye mu equipe twa CSK Moscow ndayiryoshya nkabwira equipe mu Burusiya batareba ariko nahise mfata umwanya ko nanzi ko internet ifite utuntu ndi documenta nkababwira bakinyi bitwa ba Bebras Nacho babonya Israel bakenaga mu mediane yabo abitwa ba Saidou Doumbia wari umwataka wayo nkabwira ibitego amaze gutsina nkabwira ibiki ibakibaza areba championa y'u Burusiya naho hantu ryimba naye nkundiye kabisa ahita avuga ati ngiye kugusabira stage agisohoka mu kiganiro Vitara baramuhamaganye atumwe Vita wumvishe umpete twakoranye Vitara ati Kamanzi yamukunze kuri nange yatumye mwumva numvishe ari sawa nyiri radio ati umupeti umubwire tumwa stage ya meza 3 guhera kano kanya azayikorera stage haba harahiye mbandaje ndakoze nyuma rugiye manje kuri radio DC ntibyagenda neza kuri flash kubera ko urumva niwe warundiho cyane aba agiye rero ako kantu nyere k'umuntu komeza kumpusa gasana kavuyeho mbangiye gukorana na Simbigarukaho kuri contact dukora umwaka rugima nakanyumva ariko ngiyewe ntabizi kanyumva yaranyihoreye nyuma urumva shoje kaminuza 2016 mama yabaga Kenya grand frère arambaga atari ko ibi bintu byo gukomeza ibintu bidahemba ntago baduhemaga kuri contact pe wibaze gukora cheta niyo byonsetsa ngo Faustin niyo yabaga hate nko kabyarama Faustin yari umunyamujyi agira gukunda yakoraga ikiganiro cy'abahanzi muri weekend none ikiganiro cy'abahanzi yakoraga muri weekend buri yabahanzi bagira ibintu nyine yakivanyamo modele by'ama promotion n'ibiki byabo ukabona udufaranga Faustin bagameze neza kubona amaga amafaranga ntaba nakubishwe hari giye amamagara kutaza nkambwani nakubishwe kuko urumba ntago naye gukora radio ngo nandike nahandi kugingo wibaze ko na sacrifice ubugingo kadomo ko bamembe 190 nabandi ko byagenda kose nkeneye radio nubwo batari kumemba naribi reka nkomeze Kafrere ubwo icyo giye ni bwambye ati ntaga ibi bintu byashoboka ibi bintu bivemo kuba mukuru nta amafaranga birimo gerageza ibindi bintu arambira ati muri Kenya ushobora gushaka ikintu ukorana na gusupportinga kandi urumva ko ako barumuna banje bari bato na mama yarakeneye no umuntu nyimaze kuba mukuru maze kugira imyaka 20 ingayo washya n'icyo kintu nyine kigitsure kubana bato noneho urumva na mama ntiyari ahamenyereye byibura umuntu usirimutse wabafasha nyine samuhawe nyine kugira ngo babashe kwa mukindi gihugu ndabyemera urumva ari inama nziza famiye njayo ngezeyo shankumva ngo mboye radio kabisa wageze muri Kenya umva radio iragara ndayikumbuye umva ndayishaka ngaho rambira imana ni nicyo kintu kizanshimisha none ngeze muri Kenya umbosi wanje aza kunkunda arambira ati wowe subiri wanyu nta passport none mfite nagiye kundanga muntu ushake passport uze nge ndashaka kugushakira ibintu byitwa insurance ni ibintu by'ubwishingizi bwo kwivuza ngushakira n'udufaranga tundi nzajya muzigamira udufaranga dukiya kugira ngo byibura yarankundaga kandi ubwo ikintu yankundiye avuka mu gice kitwa Nyanza Nyanza muri Kenya bagera ahantu yitwa Nyanza. Noneho namuhaye diplome yange ya secondaire abona ngo Christelwa byo Nyanza. Haba harahiye. Nguru w'Nyanza namwanye nduri Nyanza. Ariko noneho agasoma ishuri akabona ni izina ry'igifaransa. Akambwiye sase ishuri ni iri. Ati ni mu Rwanda. Ambwiye nyine ni Christelwa ariko ni yo mu Rwanda. Ngo mu Nyanza yitwa Nyanza nti tuzi ko mvuka Nyanza. Nireka biba bihereye abanyikundiye. Nanangira ukuntu nyine
nzi kuganira like nsetse umuntu nibiki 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 eh nkamuganiriza nkamuryosha nkambira ukuntu ari umu manager wa danje nta muntu dakunda ikintu nyine cyo kunwa vibing eh wana kishima arambaga ati ngiye ndashaka kugufasha nkaguhera nkagushyira muri conditions nziza z'umukozi umeze neza ariko uzubwo kintu nakoraga icyo gihe ngo nari supervisor muri night club ngaho ndebe kuna abakobwa baserva babwanye uri muri iriya area ura kontrola kuvana kugera hano aya matable hanyuma mbabwira nti wowe mu clear arashaka ibintu we byana biki nibiki eh ariko nana memba neza 20 by'amashiringi ku muntu nyine wari uri wabo mfaga ari ibyo nyine amadorari 200 nta kibazo hano rero rugimbana ari gukorana na Rutama mu Rwanda Rutama bagize atya abaragiye agiye hanze y'u Rwanda kujya muri America before onza gushaka ya passport naciye kuri Prayer Mountain nsubira donc Kenya nageze mu Rwanda nsubirayo twagiye n'abashuti bangi bitwa ba Eugene nabitwa ba Fabrice asigaye muri Canada tujya gusenga kuri Prayer Mountain i Buganda urumva yari ninzira nsubira muri Kenya kuko nari ngiye nyine noneho mu nzira nsubirayo kwasengiye kwa Fabrice nabo babaga mu gatsata ari umukorege wanje none ari kuri modoka yamanutse za RBS nzi umukozi yari tahanye nka Samuel n'igice urabona ko ziba zibrandinze nyine uyibona eje narayibona gutyo wana akwerabizwa nabaye munyamakuru ahita mbwira ngo akira akazi ko gukora mu kigo cy'igihugu kitangaza makuru tuzasubira muri Kenya ndambwira I receive like nyine ntabitekerejeho sina kubeshya ngo nageze conviction mu mutima yuko ari byo uravuga utokere ayo mishuko ndambwira nti ndabyakire umba ruko niyo maze gusenga ko kanya mukiri mu kamudu nyine ko ibintu byizera udashaka gushabana intege ngo ukora narize ngo atari kuri radio urayize na televiziyo ugahita umubwira nyine ukamushimisha ati I receive uvuga uti nibyo nta conviction nari mfite pe twigendera tugeze kuri Prayer Mountain nko muri kerera turi gusenga hari ukuntu nyine mamu musenga ndabitarura nyine kugira ngo nkuri sengesho ryanjye ngiye muri kera nka saa 9 pe ahantu nagiye nkuko wakwitaruka jya hirya kuriya mbona haje umudamu kabisa physical akapana mu nzu zufatika uhari uhagaze amvugisha mu kigande sinkize ahita yindura mu cyongereza ndita duhuza nyine arambwira ati ndi gusenga numvisha umwuka yuye anyobora kukubwira ikintu ndamwese iki ti uzasubira iwanyu kandi ugiye kubona akazi keza ahantu hakomeye ariko umutima ukubita kuri bya bintu bya Eugene cyavugiye mu gatsata tukiri mu Rwanda ndavuga ariko ibi ngibi bibaho sabe buracya turaryama mpita nikomereza urugendo nigenderaga Kenya n'ubundi nsubirayo umva ukuntu Imana ari umukozi w'umuhanga mu mezi atatu yonyine kuko hari mu kwa gatanu mu kwa munani rugema nahita mpamagara mba mpita nishyiramo ikintu umva ukuntu twibeshye ku bintu Imana yavuze izasoza wowe ukabifata uko bitari rugema namamagaye sinabyemeraga namusubirishe mu Mana uri seriye ati ndi seriye wowe ngwino amafaranga baguhemba nzaya guhemba kurengereza utundi dukeya kandi bizagrowinga uzakura nize impano yawe amafaranga azaboneka ari menshi wowe ngwino dukore bambwiye mere eh mama ati se warutangiye biki ibyo bintu kandi bisubiyemo ati ibyo bintu by'imikino koko ubigiyemo mba nambwiye mbwira grand frere urumva no umuntu ari knowledgeable kuri ibyo bintu ndamusobanura yari azi kensi Harabatiye twakensiko biri bahemba twako urumva harimo wenda n'ukuntu yarazi ko nyina ari gitangaza mukuru cy'amamaza. Yarafite akanusi yo gato nako ariko yankuyeho kuko nti yarazi uko bikora. Njye arambwira ati hari ibitangaza mukuru bihemba kwako byamamaza nyine abifite ubumenyi. Arambwira ati ngo rugaje uri gani sports giye kugihemba utagira ngo bakanze subscribe se shase. Buhiriza ibifaranga dukora ibintu biremereye tugura amakamera ibintu bigende neza. Imana hantu ibere gitangaza. Njye numvishe bwa buhanuzi yabi ibyo Eugene yambwiye yaba ari ibyo mama yambwiye numvishe bisohorejwe muri Radio and TV 1 ndavuga nti buriya ntabwo bagize icyo bita forensic prophecy nango ni kugira ihishurirwa ri nyine ryuzuye hari ukuntu sabe nshobora kukubwira ngo
sabe ugiye kujya mu gihugu gikomeye hari byinshi hari Canada hari America hari nibindi ngahita njya nka Uganda oya ahubwo wenda tuvuge naba nakubwira nti ugiye kujya muri America nta na precise forensic professor nka precise ko ari America wenda imana ikabanza gutuma wenda uca muri Canada nk'umwaka umwe kwiga we wabona ubonye visa ya Canada akabate imana ambwiye ko nzajya mu gihugu gikomeye yari Canada we yari Canada nubwo wenda yavuze America birasohoye ngiye mu gihugu gikomeye ariko ntabwo yagize icyitwa forensic pro like nyine urabona n'izi forensic laboratory ikintu nyine gihamye kiri precise ijana ku ijana kitarimo kwibeshya navuze nti burya naha bavugaga sinigeze ndota radio Rwanda none TV1 na radio Rwanda nari ntuye hagati yaso hariya munsi ya ministere urabona ko ari hagati ya no kwazamuka gutya nkabona bira byapa byawe byakamije bya Arabi numva gato ari ibintu byanje naba ibi ntibindeba ntibyangenewe n'iby'abandi bantu nkikorana na rugimbana ujyumva ikintu ibintu byose tubyibeshyaho nakorana na rugimbana urabizi ko hari ikiganiro cyabaga nimugoroba hari kindi kene sagira cyakumanywa cya sport umva ikintu imana ari gitangaza muri corona muri covid bikaze bikomeye ahubwo abandi bantu bari kubasezerera abandi babo bizashomaje technique abandi ubuzima bw'isi nyine bwavuye mu gitereko bwaje ahanda abantu bari mu depression bihebye sabe uwitwa Penina arampamagara arambwira ati uze ku kazi mu gitondo modoka iza kumfata ko nyine nago byakundaga kugenda iza kumfata ngezeyo arambwira ati uri buganire na Kense musanga ahantu nyine yakirira abantu turaganira ati ndashaka kugushyira mu kiganiro cya mu gitondo akongera amafaranga ukazajya ukora ibya nimugoroba ukanakora ibya mu gitondo turi muri covid abantu bari kubona chômage technique we bazamu promoted noneho cyakintu cyo cya RB nibwo noneho cyazamutsemo completely ndavuga ni imana nahari yaravugiye ko nzagrowingira ibiganiro bibiri binyishura kumanywa nani mugoroba nibi kuri station imwe sabe wari umwe hari kwange nta wundi muntu wari umeze cyo kuri Radiant TV1 nyine nabonaga nyine neza y'Imana nabonaga kuboko kw'Imana ngakura mu gihe abandi barimo kujya down muri covid ariko umushuti wanjye twa Fabrice nakubwiye yari atarajya muri Canada akaba ari umuntu wari wanansize mu bintu byo kwizera Imana cyane agwa arambwira ati niko Imana ikora rero ikora mu bihe nyine wowe nawe utarimo kubona yuko bishoboka donc ni Imana y'amasurprise kugira ngo nibinaba hatutazikomanga kugatuza ngo ni Imana ngo nduwa danje ngibi bintu ngo ngengo narabivukanye uje uho rufite icyo kintu cyahambonese cyo kwibuka ko byavuye kuri yo kuko ikora nyine birenze we byutekereza birabaye ndavuga nti noneho ni ibi ngibi byanyuma ahandi nzajya pe nanabaza nabandi banyamakuru ko bahembwa akumva guhembwa ahantu habiri bakambye amafaranga bahembwa afite abantu b'indamurusha iyi radio yabo ntiyandukira nabaza undi abindamurusha radio yabo ntiyandukira radio nzinaga blacklist murangi mpembwa kabiri so radio imwe iripima ndayibwira nturamenye byihorere uyu muntu arakora ibiganiro mu gitondo nimugoroba ahomba ahembwa meze neza wipima ngo wabuze abanyamakuru ngo arashaka kurokirita ngo hari ibintu uri kubaka nkazibukira cyane wa mugane wa bamurayire cyane bo mu bihamye by'Imana nzibukira nitaza mugane uramenye utanyegera wa radio utaneza ibibazo ahubwo batanamenye vaga nyine noneho wumva ukuntu Imana still ikora ibintu bikomeye warugimbana w'inshuti yanjye warugimbana dukorana warugimbana wanzamuye warugimbana ni naho twagiranye ikibazo oneya ntitwumvikana kuko ikiganiro cyari iki cyari ke buriye ahita avuga ati ngiyewe ntabwo ndi bukomeze gukorana na Rigani ntabwo turi bukomeze gukorana ubwo haba wenda hari n'utundi tuntu mwavuganye hari ibyo wenda proposal ntimubyumvikaneho neza like ya urabona uri mu gitondo nimugoroba njya kuzamuye burana hari yakuba hari ngiyewe kandi nibyo ntabeshyaga ariko nawe ukavuga ati kazi namaze kugira niki ngushaka ko bashyira kandi kantu ko kugira ngo uwe mu nzira imu tubarete twavugaga pano kujya hanze bantu heza pano gufungura usohoka yavuze mwijoro so nyine urumva ari akantu nyine wenda tari yishimiye muri iyo minsi none haba nako kantu kaba nyine akantu katari keza nitwumvikana bita bituma bibastinga nyine abwira Kenisi ntago nyine twakomezanye Kenisi arambwa ati rero nge nakagukipinze kumanywa ariko ningukipinga undi muntu aravuga ati Rigani
kwa yavuye mu kiganiro ubwo nuko yakorugimbana yagize power kurenza nyirigitangaza makuru which is not okay kandi nyine byarasakuzaga muri media ko nari nangiye kugira kazina bivugwa nyine ukuntu so arambira ati kandira di ku approaching wabonaga nayo byamunaniye pe ubona bimubabaje mukuntu kandi seregaye twa imfura yiwacu ndambwa ni zira hari zirimo ziramvugisha nyine ziri komunitaringa situation niko tubyita mu mupira ziri gukora icyo bita search for inquiries gushaka amakuru gukora iperereza bambaza urakishimye cyangwa tukwijyanire hari radio ebyiri muri yo situation Patrick Habarugira mushimira cyane twari tumaze nk'amezi atatu tumenyanye ariko twabonanye muri ayo mezi atatu ashize hari hamaze nk'amezi umunani dupanga guhura ntiduhure kandi twese dukorera muri Kakiru reba RBA interimo na TV1 biregeranye gutya ni ntambwe bikanari na guhuza gutya ariko habura meza 3 ngo umve kuri TV1 Patrick turahura turamitinga turasangira ewana turamenyana abyumvise aramamagara arambira ati waje nka gutumira mu kiganiro tukiganirira ko nundi hariyo tari gukora ndaza turakora Ardo umuyobozi wa Radio Rwanda arumva umunsi wa mbere hanyuma kuri BNB barantumira nimugoroba njayo patarampamagara arambwira ati riganire rero nkubwire niba ushaka ko iki kibazo urimo cyo kwavuye ku gitangaza makuru ugisohokamo icara hamwe fata igitangaza makuru kimwe BNB cyangwa Radio Rwanda uhitemo BNB Jarik already twavuganye ari no kumbira amafaranga nubwo ntayishimiye ariko ntarivi tavuganiye kugira ngo umuntu abe adakora wakorera yo bagutangije wenda bikazana zamuka why not eh sabe tavuge se Radio Rwanda ko ari ibintu bya leta bisaba guca mu bizamini kwari birebire processes bizarangira ryari koko pati abambiye ibanga rikomeye abantu benshi wenda nabo bakoranaga icyo giye batari baze naramugiye ni pati umunsi kurikira ndumva byananiye ngiye kujya kuri BNB arambwa ati zamuka naye ndeka kira ati zamuka nsange kuri Radio Rwanda icyo giye ntiyari yantumiye nyine arambwa ati njye mfashe hano inyuma like nko umuntu yagufata gutya andeba neza amasa arambwira ati ikintu ushaka urakiza ntambwira nti ndakize kabisa nakaze arambwira ati se uzu ko gishakwa ntambwira nti eh nuko ukora nyina abantu bakayibona ko ushoboye arambwira ati se uziko Radio Rwanda ufite ubushobozi bwayikorera ukaba umukozi wa Radio Rwanda uri kuri payroll uhemwa nago nabyizeraga nokoresha numvaga ari ibintu by'injoga ari kumbesha ese cyo bimbira se ndangani birashoboka kandi uri gukora BNB ari kubuhome cyari kwa birangiye none se bari kunyangaja gute kandi batanyumvise arambira ati fata igihe uyigore ushenyirize utegereze opportunity muri Radio Rwanda nje ngiye kujya muri Canada bivuga ngo bazansimbuza uko byagenda uko ariko kose so impano yawe mbona uzabona akazi ahubwo hari ero reka ngushyire mu bazogeza kuko niba ari HOD wa Trade of Department manavuze ni bashyize mu kogeza ero abanyibiyangara mwete ero nirangira bazagukubita ka bonus twadufaranga bavugaga two kwishyura rent nibiki uzatubona humura ibimbya BNB byikuremo tuza turakoranye akisera ngira kananga atariko noze ko patagiye kwigendera nyina nkuko yabikubwiye aho nyirira umuyobozi wa radio abitekerezaho iki mbangiye kumureba ruto aramwe ati muhamagare ni umuntu uri kuru nta kibazo ubwa bivugaga ntaramubona ndamugira nari nirigani wa musore maze imese mutumira ati ndakuza ati nifuzaga kwavugisha mfite ubwo ati ngwino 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 mbandagiye ofisi zabo
Mani shobora byose. Kimwe kiki meza kireshya gutya yicaye mu ntebe hari ibindi bintu by'amadivari uri bwicaremo. Narageze ndavuga nti ndavuga iki ko mpfuye. Umugabo wirabura wambaye rinete ufite amajenda computer na radio hari iruhande rwe ewana nakantu kabisa abikamo impapuro ye baba we ndabana uyu numwe za radio rwanda napfuye ndamubwira iki ewa ndikomeza ndamubwira ndamese ndamuga ko nshaka kazi ramwe atebite seriga ahita yibona ko nagize amakantu nyine ka discomfort arabanza nyine ara aranurisha ndamubwira nyine maze iminsi nza sinzi uko munyumva arambwira tubikora neza nta kibazo pe tigiye narabikunze ni nayo mpamvu nyine wagarutse iyo ntabikunda se wari bugarurwe niki arambwira ati ikintu ngiye kugukorera reka ngwe professional internship mu kwezi kwa karindwi leta kenshi irangaje nyine iyo ane budgeter irangiye bagiye mu mwaka mushya w'ingengo y'imari nyine urumva muri abakozi ba mifotra nyine urumva niko bibarwa nubwo mu mfite ahantu nyine mugize muri abakozi ba leta muri mifotra umuntu z'abakozi ba leta ministeri ati rero reka ngwe professional internship arambaza software license ndamwe ndayifite uri umuhanga se uzi kwandika ndamwe nisimbiza ibyo mubaza ariko urumva nize muri kaminuza ya leta nabonye scholarship ndagerageza arambwira ati komeza performing uko wabikoraga reka ngwe professional internship turebe amezi atatu turebe sha ya ero ikirangira babankubisa amafaranga champion w'u Rwanda ibiratangiye mbere yo kutangira banyohereza mu nkuri rusize banyujuje mission none bampaye amafaranga gusa bo nyine bampereza amafaranga hese mission y'iminsi ibiri bona bagabo bangubikira amafaranga bagabo amafaranga bampaye nayiki batuzajya muri mission gukora ibi n'ibi gukora ibi n'ibi nyagatare bitahire ugomba urayibona ko nitara wenda bashaka kuba bashaka gukipinga ariko nyine barashaka nyine kunshyira imyaga kugira ngo mbeho champion w'u Rwanda itangiye nkabona banyereje rusize amajoro abiri urumva ni kure nkabona nkubise inoti ijana nkavuga karabaye mbese abo bantu ko ari ababyeyi ahubwo koko mbona wa mushahara ko nzawubona ahubwo umuntu yajya akora internship kuko nakwibera muri internship nkazarinda n'isi sabe biragera mu kwa karindwi exam iraza turayikora imana iramfasha ndayitsinda ngira 77 HR arampamagara rugaju tugufite inkuru nziza watsinda ikizamini cy'akazi ubu ngubu uri umukozi uhoraho wa radio na televiziyo by'igihugu yampamagara nka saa 8 rero ugomba kuzuza iki n'iki n'iki biri abapima ko nyine ufite ubuzima buzima buzira umuze biri ya bintu nyine byo kuzana diplome n'ubwiza nta tuntu nyine yaravuze ati take your time n'undi urumukozi ngo hay like one week ubishaka ubizane tubyuzuze ni kuzuza nyine ibindi biruzuye nta kibazo sabe nabibonye mu masaha nka 28 narimbe mosani tango tanahindura tazaguhindura bagashyira abihindura kambira ngo watinze kubizana twisubiye tabimu pihagejeje bunanyine banze niye contrat batisinya batisinya uri umukozi wa leta nyine ifite na heda nyine RBA ibintu bikomeye ewan man shora byose page ebyiri bati yisome ntusinye ibintu utasomye nayisomaga se nteko ko nireberaga hari amafaranga bazajya bampemba nta bintu tubeshera abakinnyi ngo abakinnyi bo mu Rwanda ngo mujye mwanza musome kontra niba kontra yarimo ni ngombwa sindi nireberaga aryamye amafaranga ngo imbumbe nanga ibyo bintu byo kujya kubesha abantu yarayimpaye ngo yisome sinayisomye ngo hagati ya runaka na runaka ngo bemeranye nazinguye page ndeba hari inoti uravuga uti ndavuga nti ibi barabaye nyine barimo nuko na nyuma y'umwaka muzamfunga ubwo nari reka mbisi mashyizeho umukono mba ndasinye ndayitanga mba nangiye nyine nk'umukozi wa leta RBA ikaba platform itandukanye n'izindi zose respect yose mpe ibitangazamakuru byose ariko ikaba platform iri big kubera ko niyo radio iguhuza n'abaturage kugera kuri wa muturage wo mu cyaro kabisa hasi urumva radio akubwira ati ngiye wingi uzahindura iki ya nyine ahantu nabiboneye ni nka social media zanjye navuye kuri TV1 ifite nk'ibihumbi nka 20-12 ngaye gutyo kuri Instagram ubu ngubu ndi hafi kugeza 100 kuri rugaju rigani mu gihe cy'imyaka ibiri nyine ni ahantu ni platform nini
noneho ikagira urumvikana hose mu gihugu ikagira n'ama RC nayo nyiri kiganiro dukora ubuga rw'imikino biba bicaho n'ahandi hatandukanye no kuri televiziyo urumva kwa mbere kwa gatatu no ku cyumweru nkorayo naho ntagaragara ewan none urumva yari platform ya hatari nini none abantu nyine batangira kunkunda cyane baba benshi imbune nyine ibintu birahindutse muri kwaguhinduka sabe ni naho havuye iki gitekerezo rero cyo ati abantu ibintu bahora bansaba uwabikora muri free time yawe kuko barambwiraga nagega mu ntara kogeza match naba nibere nk'irusize umuturage atari kuriga atari ko wajye dukorera utuntu nka turi ya rugimba nakora tu update kuri YouTube channel yawe najya nyagatare atari kuriga ati ukuboko wazajye dukorera utuntu twegeranyo twiza tworoheje wenda ukadushyira kuri internet tukatwumva ubitekereza mfata umwanya mbitekerezaho mbanza kubitinya ni ibintu maranye igihe kinini cyane abashuti banjye aho barabiza kinini cyane mbitekerezaho ndavuga ni ibintu ndi for gukora ni ibintu by'iburayi kuko natangiye kubireba ndi muto ndavuga reka ngira umwimerere kuko ni content ntabwo nyine igitangazamo kuri nkorera nyine kiyinjiramo nkuko kinjira nyine muyiburayi cyane hanekanye ba feeding kuko ni nabo bari barankundi abambere kuri Radiant TV 1 twakoraga ikiganiro na rugimba n'ikintu by'iburayi gusa ntabana ariko ibi bintu bafite namakuru nama statistique ntago nyine ari ibintu bigoye like nyo nk'ibi byo mu Rwanda wenda ngo uvuge ngo uraza kubona wenda statistique zo mukinyo nakugiye kuvuga background ye cyane ntago ububizi cyane nyine nk'abiburayi bintu ko biko ko bigenda byijyanamo namamu nabantu bona banenganga abanyamakuru ba sport mu Rwanda ngo bakunda ngo gukora ngo ibintu ngo by'amatiko cyane habaye hari umuntu w'umuhanga wabishobora cyangwa nk'umuntu ufite amafaranga yakomisa mu bintu bya data ya sport hano mu Rwanda akabibika data management yarangiza kubibika akazajya bigurisha abantu baza mu myaka 15 irimo ushobora kumenya ngo bazabitwa abakeneye rwatubyaye bimeze gute byagenze nkubereka ngo urugero nawe umubajije muri sezo nakora ngo nakinyize imatche natsinze ibi bitego nabonye aya makarita nakinyiye iminota ubwiye Abdul ngo ivuge muri sezo byagenze bite byazajya nawe yasaba ko banza gutekereza kuri buri munsi agatera ariko abanyaburayi bo baba bifite bakubwira ngo Messi yakinnye imikino atsinda ibitego atanga imipira ivamo ibitego Messi yasibye imikino noneho ahantu bera mu byose bifite mu mutwe kwanda bisoma reka mpere kuri Man City match wayibonye gute gato ya amasegonda make niko barubyiteze ko ari kimwe igitego kimwe ntago nari imbyiteze ko cyaba kimwe kubusa icyo bita exact score nawe ngiye kubeshya kubiri butsinde byo byaragaragaraga cyane ahubwo wenda reka ngo akantu kamwe kubwenye nasomye ninjoro kuburyo igitego batsinze bagitsinze bora buryo bwo gutsinda igitego no buryo bushya okay busanzweho ariko nyine hari umuntu wabikozeho research arabyandika ni umusaza witwa Riro wari wungirije Guardiola uyu musaza yatoje Guardiola akinye muri Barcelona umutoza wa Manchester City agiye kuri Taringa ajya muri Mexique ageze muri Mexique ekipe yakinagamo atozwa n'uwo Riro kuko Riro ni mukuru cyane rata Guardiola noneho igihe atandukanaga na Arteta umutoza wa Arsenal kuri warungirije Guardiola mbere yahaye rinze Riro Riro yanditse igitabo ku kintu bita cutback cutback ni uburyo bwo gutsinda igitego uri inyuma y'urugo rw'amahera cyangwa se kugitsinda uri kure y'izamu utegereye izamu ubundi logique mu mupira ivuga ko abantu benshi uzumva n'abatoza bavuga ngo mukine mwegereye izamu kwegereye izamu donc kuko ari dangerous zone twebwe nuhindura umupira like uva epfo wenda ahagana muri kona cyangwa se wegereye hari ahinjira muri penalty ariko ugahindura umupira nyine ngo abakinnyi bagenzi bawe bakore bawushyira mu izamu ko urumva n'ibizamu rimeze gutya ugahindura umupira utuka hano uwegereye izamu akawukoraho urajya mu izamu bamwe navuga ati natana ukoraho ariko umudefenseri iyo kipe ashobora kwitsinda ari we harimo agwaya wawe ubutagize concentration barawuhindura agahita witsinda Barana urenza basi tubone korune niba tanawutsinda tsinda arawurenza aramahirwe turaba tugifite amahirwe yo kongera kubona possession noneho we yaje gusanga ngo uko abantu barushaho kwegera izamu ni nako usanga protection y'izamu yiyongera cyane umuntu n'abadefenseri ba adversaire barushaho kwicucika aho hantu kuko yegereye izamu ryabo kugira ngo yirutabatsinda si logique yoroshye none ko Man City ubundi yari isanzwe kina
ikubaka ibitego igaposesinga tikitaki kagera mu izamu ikagutsinda kwegere ibyo bita matapine none aravuga ati reka none dushire variety cyangwa se uburyo butandukanye mu buryo dutsindamo ibitego aravuga ati kitwa cutback kugarura umupira ntutanga imbere y'izamu neza ubwo gasa n'usubije inyuma y'urubuga rw'amahina hari yahinjira muri penalty tukawugarura umukinnyi wacu akawutera ari shot ati ibi byafasha cyane babyita cut urumva gukata ikintu tukati nyine tukadeboro gusa n'uyikebye nyine uyigarura inyuma bakanyura byumva nini babyita cutback ati n'ugarura inyuma akenshi urumva babakinnye bawe nubundi basanzwe bakina nk'abataka baharandi nabandi nubundi barabari kuri wa murongo winjira mwizamu ahandi nubundi abantu bamenyereye guprotege kurinda abadefenseri bakunda kwa bari kumwe nabo babamaritse none wowe turaho dufite abantu bari free inyuma y'ubugaro rw'amahina badafite abantu babafashe kuko defenseri b'adversaire bose bagiye nyuma kurinda izamu ryabo bari kurwana na ba Haaland nibyo Bernardo yakoze aho kugira ngo atange baro ku murongo asubize winjira mwizamu ahugarura kure ahugaruye Rodri kuko ni ibintu babaritoje yari tayari ari areba izamu none urebye na video yagiye yiyima imboni z'abadefenseri abantu yagendaga asa n'uri kugendera mu mugongo w'umusifuzi Marciniak yasaga kwa kuna arbitre nyine abahagaze inyuma gato yaho arimo aracunga izamu yasaga n'umwihisha inyuma kuburyo nta warufite igitekerezo cy'uko Rodri yatsinze ari yabonye Bernard akigaruka gutya gihindukira gusa yahise ava inyuma arbitre abaje yegera bari kigaruka abarayishose n'imbaraga umupira ugiye mu izamu ni nako byagenze batsinda Real Madrid igitego cyo kwishyura cya Kevin De Bruyne nabwo bagaruye umupira awushotera inyuma y'urubuga rw'amahina ni nako byagenze Rodri atsinda igitego cya mbere Bayern bayitsinda bitatu ku busa muri Champions League umupira akavinze fa post hejuru ujya mu izamu rya Yann Sommer ni nako byagenze ku bitego bibiri muri FA Cup Gundogan yatsinze Man U ni baro zagarukaga inyuma y'urubuga rw'amahina akazishota donc urumva ko umupira ari science se umva ko ari ibintu abantu bigiye kubikundisha ari impamvu bakabimenya donc bakabisubiramo nkuko ukora ibiganiro byiza igihumbi umva ko n'umuntu yatsinda ibitego bijya gusa 500 atarwa ngo igitego ngo cyagiye mu karya mu gasinzi ndatwe ngo byatunani biritozwa ni science abantu barabyiga babikoraho muri research bakandika ibitabo urumva se nese ubukandi hari umuntu arakanda subscribe winangiye waserereye ngo sinzayikanda uje uvuga tereka baze ndebaho bigana ajya gucunga cunga kwagezaho bangana uzi ko abantu babaho ukajya gucunga cunga gusa gwareka gye we ndebe ariko si umuhungu kuko ibintu bavuga nibyo nibyo mwoka byaramwe mujyeho hanyuma turagana ku musozo w'ikiganiro sporo urayumva cyane by'umwihariko ibintu by'iburayi kabisa urabivuga umuntu akumva nyine ko ari byo noneho wowe na Lorenzo mugiye kuntu mukonvincinga umuntu na facts buriya facts zifasha umuntu gutuma umuntu ayumva ibintu hari igihe ubwira umuntu ikintu nyine ugashingira ku bintu nk'uko usobanura iki gitego hari bwanjye naravuze se Bernardo kuki atashose mu hari abaharandi bagahita noneho batsinda nge ntago nari nzi impamvu noneho nyine natekereje kuhusubiza inyuma ko yimye amahirwe asa ngo mana yanjye niyo mahirwe yarabonetse ariko urumva yuko ni ibintu kabisa byawe hanyuma abanyarwanda abantu bamwe akakugereranya na Jado Castar batari ku muhungu ko ari umuhanga nka Castar ubu ngubu koko tugiye kuzabona Castar wundi ibintu nk'ibyo ngibyo wowe byakira gute yo kugereranyije na Castar bo Castar ntabwo kuvuga cyane bati bose batere ku Castar bagumva ko ari pose ntabwo Castar ntabwo Castar ari ku rwego rwanjye Castar ari hejuru cyane Castar niwe munyamakuru nkunda mu Rwanda kurusha abanyamakuru bose ba sport. Impamvu zifatika nyine z'uko Castar agomba kuba rino hejuru yanjye nazishingira ku bintu bitatu. Nge na striving kugira ngo nzabe wenda ngere ku rwego rwe ariko ubu ndacyari mutoya. Castar yatangiye gukora kuri radio nyarango 2005. Ubafite hafi imyaka 10 ubwo ni nka 18 mwitangaza umunyamakuru. Njewe mu buryo buri professionnel nishyurwa ni imyaka 5 rwego ya 2008. 2018 ubayumvisha yo parkour nubwo ari abantu nyine bagira improvement mu gihe gito bakaba bakora neza abantu bakabakunda ariko yamanye ubuhanga ahubwo bwanatumye nibi dukora bishoboka uziko kera kuri radio abantu barazaga bagasoma fixtures z'imikino igiye kuba ntubakakubwira ngo iminota 90 twitegereze umupira uridunda kero yiriganye nyine hatarimo
amanalize ntitwabarenganye bo bantu nabo bakoze ikintu gikomeye cy'inspire ba Castar byibora no gukora ikiganiro cya sport kuri radio kuko sabe byari bigoye nta internet yari hari cyo gihe n'ese yari kubikura hehe urumva nabwo yabaga araranje umikomeye basomye ibinyamakuru byo hanze nabyo bigoye kuboneka ari bakora muri condition zigoye bitandukanye natwe burya abanyamakuru bikigiye kuri internet telefone gatureba buri kintu cyane uzuko niyo mpeguriramo ndabitegura nkabyandika nko kugapapiye gutya nkahita mbwira umuntu timfata ka video ntago bigoye nkuko bari abakuru bacu bakoze mu myaka yabo byari imeze ariko ba Castar abantu bari muri kaminuza y'u Rwanda muri iyo myaka abandengeye ngoma babayingana nabandi na ba regis muramira bagize ikintu cyo ngo ah none se kwibi bintu hari imbuga zo kuri internet ama website yarageze bireba neza akabivuga bwo bihari wazaje bisoma none akagerageza kubisesengura batangira kuzana ikintu kitwa ubusesenguzi muri radio ibiganiro bava ku minota 15 bitangira kugira isaha birakura bitangira kugira biri uhari na radio ashobora no gukora amasaha ikiganiro kimwe cya sport urumva ni muri urumva nanye aho umuntu akunda umupira niba numvisha wanatangiye kuvuga ibyo bintu 2005 ndikurangiza premier natangiye kumva mbakunze nubwo ntari nzi ko nzaba umunyamakuru uwo nakunze rero mu buri benshi nakunze na regis naramukunze cyane nabandi nubwo ndacyabakunda ni Castar niyo numva gukuna avuga ibintu aya nabikuri ya mugabo kabisa hari ukuntu ugira umunyamakuru akakwinjira rero iyo mbazundi nari bufe kwanaliza ariko Castar sinzi ukuntu mbifata nyine numva ari rwo rugero rw'umunyamakuru nakura nshaka kuba nkawe muri sport y'u Rwanda okay muri kariyeri iyo ngingira komeye mufata nka idore wanje kabisa nawe arabizi kuko ikintu mukundira cyane ikintu mukundira ni buri abanyamakuru ikintu kitwa reflex nicyo kintu kirenze cyane buri abantu bose ibintu baba babisomye ugiye se ngo abanyamakuru basesengura batandukanira he ni reflex gusa nora ngo twese turabizi ko Man City yatsinze Inter twese turabizi ko atsinze ari Rodri niyo cutback twese dushobora kwa twanayibonye na ukazi ukayisobanura ariko reba abantu Jado Castar mukundira ari nacyo kintu ngerageza kumukuraho kinini cyane nuburyo uhuza umupira nibindi bintu bitari umupira reka nkurugero urabona nkiyo cutback muri military tactics iyo umuntu agiye kurasa like umuntu ariko amu ari tuvuge nk'aba bantu ugiye wano mu mafilime wena nk'umuntu akabashaka kwica nk'umuntu w'umukire runaka cyangwa se nk'umuntu ukomeye ugiye wana za mu kivunge kirimo abantu akazana imbunda ngo ndakwegereye ngo ndakurasha ngagahita yijugunya abigenza ate arabanza asagiye yitarura akajya hahe arya hano ku gisenge hejuru ko muri metero n'igihumba kamurebira hepfo hariya agashyiraho jimeri akamukurura paf akarimukubita akamusoza icyo umva uburyo giye na cutback uburyo nyina ari ikintu wakora nyine muri ubwo byagoranya abantu bicucitse mu mwizamu aka abantu bicucitse mu izamu nyine demo we uri kwegera wa muntu w'umukiribwo muri filime ni nako nabo bonsabe nabandi bantu nyine bakoteja barushaho nyine kugenda bamukorera uburinzi bwisumbuye kuburyo nabo babacungera nyine ku yombunda wabutayinjiranya aho hantu muri ariko niba bari ahantu wenda adatwikireye ukaba wigiriye ahantu ku gisenge kunza runaka hejuru hitaruye nta muntu ugufite mu bitekerezo nta muntu uri kugutekerezaho urayikoki ngo na jumere umurasa unazinga imbunda yawe unimanukire ntibakubone wigendere ni nako Rodri rero buri abyagenze kuko umupira ukomoka nyine kuri military tactics kuko ngende kuri nta uri kuntekereza mu bugarira icya kabiri kubera yuko na gardia dafite igitekerezo cyuko umuntu uri hafa ari uri mu mutsinde ari gucungana na baharandi vision na concentration biri kuri abo ngabo bya rero reka ngende nturuke kure ni mushota mutunguye ntabwo ari bupfe kujyayo niko bigenda like nka kuri Guardiola afata abakinnyi akabuzuza mu izamu rya defenseri byo navugaga abakinnyi hafi barindwa akabone muri box nayo ni military tactics yitwa technique d'enveloppement yazanywe na Napoleon Bonaparte umugeneral w'u Faransa yabo mwami w'abami w'u Faransa ni technique wayagiraga kuvuga ngo niba tugiye kurwana n'abantu tubashyire muri espace ntoya kandi tu making ushaka kwingabo zacu ari nyinshi kurusha ingabo zabo none utubagote niba tubarusha ubwinshi turi muri area ntoya turabagota n'ubwo tubice na Guardiola ni logique n'izina bakinnyi benshi muri box yawe ni area ntoya kuko ari area ntoya mukayihuriramo muri benshi nanjye mfitemo abakinnyi benshi hari possibility yuko umupira ushobora kujya muri zone irimo umukinnyi wanjye agahita yishyira mu izamu
wa mugani wa bakavundereza akavundereza mu mugani wa terimeza iyo ndiye urumva nkizo ni reflex uri umunyamakuru utiga ingendo y'umuntu kanaka ntuzigira square kumva castari uburyo agenda ahuza umupira na politika kahuza na ekonomi kahuza ni mibereho na iyo nje nsomi inkuru byamaze kunjamo ntekereza reflex ndi buze kugera kubisanisha n'ikindi kintu ari wonye ntangiye kura konta story nshaka kuvuga wenda nka Sheikh Mansour uburyo ari umukiraguzi equipe ya Manchester kabarebye match ya kabiri mu myaka 13 mbanza gukrea uburyo umuntu waguze akabanzi karembure ahora gasura kugira ngo wowe witandukanye nawe wete ko kabanzi yaguze miliyoni 5 nkora njya kureba umuntu uri equipe ya miliyoni 100 ntayisure buri munsi bimeze bite nuko kugira ngo ute mitewere kukuntu ninjye kumukubira ukuntu akomeye iyo image kuzemo atishokora umuntu afite ikintu gihagaze ama miliyari mu mapoundi agisuye kabiri nje mfite akabanza ka 5 z'amanyarwanda niberekare mu nuko bigenda sinzi niba uri kumva icyo kintu nizere ko nabantu rero bajye babyumva ko twa dukeneye ibintu bibaneze biratubune kugira ngo tuyisura nange ubwanje ndimo nge ndabireba vraiment ndabireba nta kiganiro ushyiraho kincika ntuzatekereza ko ari kincika merci na commentaire ragena gasoma merci beaucoup bafite umwanya kubera yuko ukora ibintu bigufi biri quick ikindi ugerageza gukunkipinga ku buryo uvuga kantu nkakomeza nkakomeza nyine konde ry'amagambo rika ku buryo ntari bubasha kugutari bubasha gutuma ngende na urundi castari waba YouTube nyuma nawe ni kugushimira nyine cyane tugana ku musozo tugaje kubaza ikibazo kimwe urakize mbira kuri hari magwaya hari magwaya agira ikibazo kimwe soko atari umuhanga umukinnyi hanyuma akabona reste ijambo wenda ryo kuba kuvuga nyamakuru itwa kazungu Clever niwe utaje utinya kuvugira kuri radio ngo umuntu ni umuswa ndamukunda cyane ntabwo mbi critica like ni umuntu nyine uri wone ni umuswa uri we kuko rawo ati hagati y'umuhanga n'umuswa nta kindi kintu cyo uri umuhanga cyangwa uri umuswa we rero atemera umukinnyi ati ni umuswa reka nayo kwa ko hari magwa ari umuswa kugera kuri iri ya level ugakina muri za Leicester ugakina muri za Man U ugakina muri equipe nationale ubufite tara ibihari Magwaya ni umuntu wagize ikintu cyo kuba yaritakarije icyizere confiance yaraguye cyane ubibona nk'iyasubiye muri nationale akongera agasa n'umuntu ugize kuri refreshing akavara performance ahantu nyine asa n'utakifite nyine icyo kintu cy'icyizere ara performinga bigakunda so afite icyo kibazo kiri mentale cyo kuba yatakaje ikintu kitwa composure yari gukina muri Man U like n'ukugira gutuza muri wowe ugakora ibintu udafite ikintu kimeze nkaho kiri kukubwira ngo ni wongera karakubaho wajya kubona kera sinzi na mwaratoranye n'abantu nkabo nk'umubyeyi ukunda gukubita umwana ibyo bintu ni bibi cyane nge ntago byambayeho ariko kuko nize uburezi nyine twarabyiza uwo mwana akura gutinya ahora ni ikintu cy'ubwoba n'ibintu agiye gukora byiza urugero abantu ntibarishikiko cyangwa ikanya no gufata ikanya kugira ngo ashyire mu kirayi abafite ubwoba bwo gukoshwa no gukubitwa Magwaya kubera yagize igihe cyane forme kiba kuri buri mukinnyi wese bijya bibaho nyine ukajya down noneho afite igitambaro cya kapiteni kritike ziba nyinshi ziyongera uko yaguzwe amafaranga menshi noneho abantu barakwexpectingamo guperforminga neza kuko uri kapiteni urabintangarugero uwaguzwe amafaranga menshi bakwizeyemo ikintu kidasanzwe bigeretseho noneho yuko niwe ari gukora amakosa abafana barimo barakumwaza ntago bafite kuyanganira kandi abo bafana barabara abakinnyi bakina imbere mu bihugu byaho hari privilege bagira bakina imbere mu bihugu byaho ni wabo bari kumumwaza ibitangazamakuru bimutrollinga nibyo iwabi ndani urumva ni nk'ijoro rikuguye bene wacu ntibakinyumva ndi kapiteni ndimo nditse nakubita umupira nawe uhamye noneho agira icyo kibazo cyo kugira ikintu kimeze nk'inkungabana umutoza wakamufashije agakomeza kumupusa abamukuye mu kibuga iyo gisubiyemo asubiramo ameze nka Petero na Yohana bari kumwe na Yesu mu nyanja umva ikintu kitwa compose ko bakidefinisi Petero urabona Yesu yari iryamye mu nyanja inyuma mu bwato inyuma mu nyanja ari sinzirira umuraburaza ujya wumva ukuntu iyo usoma nk'iriya story muri biro bijya bigishwa bajambwira mwigisha mwigisha turapfuye bamubwira ibintu nyine babayitse babona byarangiye ubwato bugiye kwibika compose ni ikintu gikomeye kwa defensive like gutuza ukaba wowe Yesu nyine yarakangutse abona abantu bayagaye abwira ati bibe bite abantu bati turapfuye ati nawe asinziriye
abwira inyanja ati inyanja tuzi inyanja pana si kivu muzagere ku nyanja tuzi ubwato genda mu mahoro arangira afite akantu ari yorosa arangira ari yorosa akumvindira mu igende like nta gikuba nta gikomeye ari pose aratuje arakora ko situation ari control icyo rero ku mudefenseri nicyo magwa yatakaje kumva ko ufite autorite yo gukontrola ibintu bigiye kubera muri yo zone iri danger y'ikibuga icyo gisaba confiance gisaba kwiyangaja ufite gutuza gisaba concentration no kuba vigila gisaba kuba uri umuntu ufite na leadership uvukana ni nacyo uzabona abadefenseri bashaka kunze kwa abakapiteni like ubu kontrola abantu bose niwe ushaka kubwira witwa nene uvuga ati fatu ya muntu je hariya wowe ntongere gusubira inyuma wowe rukusho je hariya mediane muhagarare gucyo mufunge turarize nyine ugakomanda uburi mu musirikare yowe zindiga icyo yaragitaye niyo mpamvu iyo bahimbye bro arayitsinda ibyo yakabujije abandi kubera gutagaza icyizere abivuze mu izamu yajya muri national akabona umutoza uburyo yamugirira icyizere niyo performance ta niza muri Maniu none agasa n'umuntu ugeze ahantu hariho guhumekera like uzarebe nk'abana bareze gwenda n'abantu tuvuge ba nka bamukase nyine wenda babarera nabi siko bamukase bose ari babi ndabanza kubisobanura batagira uwumva wenda ari umwana amurera neza cyangwa umwana urerwa na mukase ngo yumve ko azamurera nabi no ariko izongera turazizi ko hari abantu nyine batarabyaye umwana akamufata nabi akamugirirwa mudi akamukora nka toca umwana ajya nko muri vacances nko kwa nyirakuru akumva umutima we aratuje akumva aratuje no bamugira ngo natahe akanga akumva atasubirayo ibyo bintu ni nkako magwaya meze ubundi bishoboka magwaya yakwera mu ikipe y'igihugu bwongereza kuko ahafata nkantu ha relief nkantu nk'ubuhungiro ajya akongera kuba we eh so ni nk'ibyo rero so ibyo bintu byose biba biri kuri rugo ibyo biba byuziye ho n'umuntu ingero nk'izo biri mutuye umuntu anabishyiramo fana nanaseka bina na entertaining ukuntu wumva ari ibintu sounding neza none tugiye kongera nibikoresho tukoragaho mu studio keza tukeneye nyine kubyagura tugiye gushyiramo ama micro dushake kamera sabe nange ngira umuntu nkuri ya muhungu wawe mubwira uti bwa mbere nange nangaje umuntu utari kadogo ari apana wa muntu mbwira ati sha nkwetoza ibishimbo shiremo ho nakanyamabuza ne twiri nkwetoza rahanaguye sha hey none ngira undi muntu mpayarenze mu buryo nyine bwo kwanga afite umushahara ufatika eh nanjye nge mpembo mukore n'ibintu nyine bibive ku yumva ko bijyana n'ubukungu bw'igihugu nta muntu umwe nzakora mu bushomeri uwo ntahageje ku rwego rwanje umwana w'umujene unarongore kugira ngo gwize imbaraga gusha ngire n'umuryango igihugu cyandeze nanjye nkagure ngi habantu kikumere kigira ndi maboko ngishaje ntibyarereje mi gatete n'azuma mu giye nezanye nta mupira uri wamugani ko abantu babuze Jimmy Gatete abantu murataka ngo mwabuze abataka rugirigana cyane kubyara ine kubyara bakorere Jimmy Gatete nazanye amafaranga babyara Jimmy Gatete mu myaka 33 cyane wa mutamushaka eh mugere wa mutamushaka sabe ni muri ubwo buryo rero tugare ku busozo cyane yitwa Rugaju Rigani Sports ndaza kuba hari link hano hasi ndumva abambere abinkwakuza hari abantu batirindiye kubanza bumva ikiganiro bagere ku isomo ry'ubuzima hanyuma abane gukandaho niki ubuzima bwigishe Rugaju Rigani mbo ni ikibazo cyiza ukunda no kubaza abantu ubuzima bwa nyine mu bintu bimaze kumba kuko sinabyinshi cyane bikabije bwanyigishije ikintu cyo kumva ko bitararangira nyakurangira byubara yuko bigishoboka it's not over until it's over ikintu kitararangira nyakurangira ngo birarangiye burundu akadomo kagiyeho no byabisigaje pourcentage ya 0.0005 biba bigishoboka haba hari amahirwe ashoboka yahindura situation ikongera hakaza reverse yayo hakaza ikinyuranyije na kwijana nicyo atekerezaga muri experience iri personnel na basharinze guhura na rugimba na rimwe byandemye mu munyamakuru kandi nagiye kumureba ntabitekereza ko ari cyo kigiye kuba kuva kuri Radiant TV 1 ariko mbivugisha ukuri nirukanwe byamfunguriye umuryango munini urutu wo nguwo
umva nagize igihe cyo kwihebaga utagira ngo iyo bakwirukanye uraje usinga se uraserebura ugira gahindura babara mbuzi mushahara mbuzere mfite ni no muri seve yange bwo ibyo bintu bigiyemo shimira radio Rwanda ko babanje kwiransenya bamenye kuri ko ibintu barabaza baravuga ati byo batereka turebe talent iri hano yigenze cyo ngiye ibyo byo mu mapirije mushyere ku ruhande umuntu aracimpaka azana ibintu byo gushaka kumupfora arangije ibyo birangiye nirukanwe Radio Rwanda yafunguye umuryango platform nini kurutyo narindimo nabonaga birangiye Imana ifungura umuryango munini urutongo hari inkoza ya family yange nigeze gusharinga rimwe dupfusha papa nabo tuvukana hari ukuntu nyine abantu b'umurenge bo mu myaka nyine aba papa ubwo papa ubu yabakiriye ariko mu myaka hafi almost ijya kuba nka 60 abantu benshi ntibari barizeho muri iyo myaka bagomba kwiga muri za 70 nako nta mashuri menshi yarari bari bake abo bake rero bari barize bafatwa nk'abantu bazabantu bakomeye ni nako byanagenze majorite yabo bavuyemo abantu bakomeye sino wa trimurenge no mu Rwanda ugiye nufata abagabo bize muri za 70 bakiga neza ari abakomeye n'abantu bakomeye kuko bari bake sasa yari umuntu nyine wari waragiye mu ishuri ariga asabe ari umuhanga cyane pe umva kuba umuntu nk'uwo noneho abo biganye bamwe bageze ku rwego rwo kuba aba ministre abandi bageze ku rwego rwo kuba abasirikare bakomeye abajenero nyine babaye abantu nyine bakomeye cyane papa mama muramubuze iyo bamukubwira rero like numvaga nta bundi buzima bwiza tuzagira nyuma ye sinzi niwe kubyumva numvaga byararangiye Imana iciye muri grand père na grand mère ikora ahantu hari rifu ubuhungiro ho kugirira ihumure turiga abana b'umupfakazi uri muri Congo bariga mu Rwanda bararangiza amakaminuza majorite bafite akazi it is not over until it's over birarangira kugeza igihe birangiye ku isegonda rya nyuma ukavuga ngo birarangiye so situation rero umuntu wese abarimo ikiguye ibyo byiringiro ikiguye icyo kizere ni ikintu kimwe gusa imbaraga zishobora guhindura situation ikavaho yari iri ikajya handi umuntu niwe ubigukorera ku isi ariko ni divine power ni imbaraga z'Imana ni imbaraga z'umuremyi zibasha nyine gukora ibintu birenze wowe ibyo utekereza abantu ushaka kuvuga ngo Imana sinyikeneye mfite amafaranga Imana sinyikeneye iyo situation yari gana avuga ya it's not over until it's over sindayigeramo ku buryo ndi buyikenere ako sabe uziko Imana hari nk'abantu bayumva nk'ikintu kiri hejuru mu kirere ahantu kiri ahantu kica ahantu kigize gitegereje yuko nko ku munsi w'imperuka kizajya gifata nk'inyundo ya kinubi kikubika umutwe kigakubita cyangwa kikarekura intosho cyangwa kikamunwa nk'ibintu kikibuye gi Imana ni umuremyi yagukunze iyo rivumbi irarema iraribumba ishyiramo spirit ya umwuka irakurema DNA ufite si niza mama wawe ariko uri nkomoko y'Imana mama wawe na papa wawe ni transit Imana yabinyujijemo niyo mpamvu utanabisemo niyo mpamvu nabo badacomplaininga ngo kuki utaje uri mugufi cyangwa uri muremure bakwakira uko nyine kuko sibo bakubumbye babyara umwe muremure undi mugufi undi wirabura undi w'igikara undi w'imibiri yombi kuki batavuga ngo abantu ntibaje basa bose bareshya bose manganya ubwenge bose ntibituruka kuri bo bituruka ku muremyi kuko uri soko nyine uri nkomoko iva ku mana iyo mana rero kugira ngo ugire ku gutuza aricyo kintu gikomeye nize kimpe byiringira ko niyo nahora n'ikintu gikomeye mu buzima yagaruka kandengera ni ikintu nize kitwa sonship kumva ko ndu umwana w'Imana ntari umugaragu ntameze nk'umuntu ugiye gucinya inkoro ku mana ku mana ngo mvuge ngo ndu umunyabyaha kandi koko nkora ibyaha ndu umuntu ngira intege nke ngira ibinesha ngira ibinsitaza ndu umuntu ndi mwisi ntabwo umuntu agerageza kwiyeza no kwirinda ariko ntuburi bigusitaza turi kwisi tureke kubeshya ndase ndi ntungane ariko iyo ngiye kubwira Imana icyifuzo cyanjye niki cyica none arakibwiye pe
ntabwo njya kwibwira meze nk'umuntu uri gutaha ahantu hatari iwabo nikandagira ndasenga nkiyeza nkumva ko ari umwana usabye umubyeyi imbabazi ntavuga nti ngiye kuganira na papa ndi umwana sonship sinsenga nyitota amagambo meze nk'uri kwiforsa kuko ni data niyo yandemenye niho nkomoka ni iwacu nkabwira nti mfite icyifuzo cy'uko YouTube channel yanjye twa Rugaju Vegan Sport yaguka ukama koneksiyo z'abantu bazangirira umumaro abantu bagenzi banje dukomoka hamwe kuri wowe niwe papa buriya bari abakire bose rega nibabyara nabakuru banje twese tuva ahantu hamwe abakire bose bone bazamuye amazoni nyarugenge bari abadiaspora bari muri Amerika bifitiye amamiliyoni bari abantu bibeni bwacu kuko tuva hamwe mwashaka mutashaka nje ntibene wanyu twese dukomoka aho hantu nyine ku mana so habwa ni mpabantu bo mumaro bampindurira ubuzima nyine bankuri ku rwego ngiye kurundi nyire nyine nkundi indirimbo y'umuntu yitwa Rataja uri yahoze yitwa Columbus afite indirimbo arimo ngo hindura amateka yanjye hindura ngakunda ni indirimbo ya mbonye iyo nge ndi gushima nizo ndirimbo iyo ndi gusenga numva iyo ndirimbo iyo nshaka kubwira Imana ikintu numva iyo ndirimbo sasa iyo ndi gushima numva indirimbo ya mbonye yitwa urwandiko sinzi impamvu byanje mu murino myaka kari agace kaza ngo kwindirimbo nayo ibaye ngufi like mba numva ni papa n'umwana ni sonship ni hazi ibigoye ni hazi imiraba ni hazi ibibazo nzagenda mbwire papa papa utari uwari we wese ufitiye ubwo bushobozi bwa until it's not over yabihindura bitararangira naho oxygen itarashira mu kanwa ngo abaganga uziko noneho uwo papa wacu anabihindura none umuntu wapfuye akanamuzura wumva imbaraga afite naho imana ifite ubushobozi bw'uko iyo wabaye nk'umwana nayo ibintu byawe byose biba byura hari ibintu hari umudamu wavuze ibintu ngo ubu tuba dufite amakuru nigeze kubona ga posting wa mumama tugenda namakuru ngo tuba dushwanyuka nk'ibisazo abantu barabikinisha ushaka kumubona ukabona wenda ari umumama w'umucyaro rarara kumva ukuntu yabivuze kumva birimo fan kurenza ikirimo ariko like none ubu ufite namakuru sabe abantu isi iki gihe iragoye ibitangazamakuru turi gukora ejo nawe numva gitwaza abwiriza avuga ko muri Amerika muri media muri media muri industry ndimo twaza ndamukunda cyane abantu kimwe no mu bintu byambayeho muri uno mwaka nuko nahuye nawe tukajyanaga conversation gato yavuze abanyamakuru za Fox zirukanye za CBC News abanyamakuru bikomeye byagiye bifunga nyine kubera ingaruka za COVID nyine ku isi nyine hari ukuntu economy yifashe nabi n'abakomeye babuze donc uko ibintu babitwara byagoranye ibintu muri kumva byose biri ku isi ntambara za Ukraine na hehe noneho bikagira impact ku buzima bw'abatu isi bose ibiciro bijya essence bikazamuka bigatuma n'ibindi bintu bihenda abantu bamwe bagasezererwa mu mirimo kuko nyina amafaranga nta kibone kuko bigomba service watangaga ejo nejo bundi hazaza ni machine zizikora urimo byumva donc none se nago wabonye ko bigeza hano umuntu sigaye aza ikawa agashyiramo amafaranga ikizana none wa mwana warushinzwe kuzajya agira ikawa bizagenda bite ni ku isi meza ahantu hose ahubwo teniraza muri Afrika ubwira imashini ikintu ukeneye n'akazi ukeneye kudepozaho ibaruwa nziza n'amazina yawe kanagwira nakosora hehe uri kumva muri iyo si meze gutyo nta kimwe wanditse uri kumva muri iyo si meze gutyo the only thing you can rely on and ukaburi sure yuko uzayisurvivingamo ugomba kubana n'umuremyi kuko hari ibintu abantu bafata nk'uruhurirane mpanuka ibyo bita coincidence umuntu akicara wenda avukiye muri famiye ikiza cyangwa se abonye amafaranga agatekereza ko bihari for like akabifata for granted ninjye byari byaragenewe ninjye wari warabiremewe ninde ninde se nkeneye wundi mfasha akibuka ko no na mbere y'ibihe na mbere y'ibihe nabo babimuhaye ababyeyi cyangwa abandi abikomoraho na mbere y'ibihe ikintu kitwa igihe na mbere y'uko kibaho ta time like na mbere yabyo
bibiri bivuga neza imana yo yisanzeho niyo yakoze iyi software idriving ibi bintu byose mu kanya gatoya nubwo itagira nabi ishobora kuba abantu bagenda bayihinyuza reka ngufashe kubimenya neza ko ubikomora kuri nje iyo ngo igira umutozo webe ishobora kubivuruga gutya wari ufite miliyari ugasita usigarana ibihumbi 10 then kumukanya ntako guhumbya ubuzima bukicurika ukayoberwa uko bigenda the only thing wabo kimwe wabo kize wabo urimo hagati turira ikintu washyiraho umutima kikaba sipo kikaba urufatiro rw'ibintu byawe cyonyine ni imana ibashe this guy can preach umutipe ashaka kukonvincinga kabisa ugahita wakira gakizo kavuga uti ibyanjye byose ndabiguhaye ni wowe muremyi ukamwakira nk'umukiza wawe kabisa reka dushimire rugaju isoma duhaye ry'ubuzima rirakomeye numvise ufite side utazi y'ubuhanga cyangwa se ufite ikindi kintu kidasanzwe muri wowe cyuko ushobora kuba wabwiriza umuntu akava mu byarimo akajya mu bindi cyangwa tuyigire cano yo kubwiriza akava ibuzima akajya ibuntu sibyo nacyo ugira igihe sinza bitekereza kugira dushoboze uburyo ufata ubuzima bwo gutwirirwamo uri abantu bari niyo mpamvu ngo rako bazi iki kibazo niki buzima bwakwegeshije nkabaza wowe rigani nkabaza umuntu uciye bugufi nkabaza umukire nkabaza umuhanga cyane mwigikora nabanga n'ibindi bitandukanye no kugira ngo nibura twebwe tugitekereze ko turi abadanje uvuga uti uzi uko burya bihinduka ejo umuntu ntaguza abantu barabakire sano muri Kigali byonyine bakenye kubera ibi ntaguza abantu se bari bakomeye bamanutse cyane ibi hejuru ya byose hari imana kadushimire rigani dushimire bakoze ikiganiro by'umwe ariko nizere ko mwaryohewe nizere yuko nimujya kuri sheneye muri buryo harirwa kurusha uko ndyoherwa kuko uyu musore kabisa ni ibintu bye ntagari kwa kuno umuntu avuga ibintu ahatiriza n'umwe ngubuno nanga ngo utireka turi coding ikiganiro ite kubita abana update no nanga twicariye hano yahita zibakubita riga wakoze cyane bon chance nyagasana kugirire neza kandi bizagenda neza sabe ndagushimiye cyane ngushimiye kubera ko n'ukuri ni platform nini cyane nini ntafata nyine byabye twavuga for granted ngo numve ngo sabe ngo ni umumeke wanje ntaguri umumeke wanje umuntu ufite umeze ufite ahantu uri ko mbonera umwanya ubana gutya ni by'agaciro gakomeye no kumpa abantu bawe bangana gutya ni by'agaciro gakomeye cyane ndabyubashye kandi ndabigushimiye ndusho rero kubasaba nsoza kuza kureba hano muri comment section trapping aho iyi YouTube channel ya Rugaju Rigan Sport mukandi subscribe mujye mukurikira ibiganiro mu sharinge mu commentinge mu mutanga ama likes mu follow kuri Rugaju Rigan kuri Instagram mu mpi bitekerezo mu nyandikire DM abashaka kubona nimero yanje swipe ubundi ari cyo bitwaye wayiba kubisese ariko utaza kunanirwa gusinzira oya nta kibazo hano barahamagara my friend ukuntu mbikontrola ukuntu mbikontrola yambwira afite igitekerezo ndurifuza ko dukorana cyangwa mu bundi buryo wahamagara 07 81 54 59 61 61 aho tubasha kuvugana niba ari icyo wumva twahindura kuri shene niba wumva hari ako twakongeramo niba hari namushaka kungira why not hari n'igihe nange nubwo ndakize umuntu ashobora kuba afite n'ikibazo avuga nabasha gukemura biroroshye ni nk'umuvandimwe ejo bundi twandikiye kuri YouTube channel ya Radio Rwanda ngo rugaje ngo ndashonje wampaye bibiri nk'ibyo nange sinabibura bibiri byo kurya nabimuha nange ibyo na ushobora no kuba ugiye kuburara n'ukuri ukabona nta bundi buryo wabigenza ukaba ati uyu mutara n'umusikirigaje bikeri bimaze kubonekere ntago ari byinshi ni dukeya two kurya oya nta kibazo si utwo se urashaka ko turenga none ahangaha imana ifashe bizazamuka bigende step by step ntabwo ama etape ahari wenda niyo bije wa mugani byiruka cyane hari n'igihe bikugora kumenya kuba managing ariko babizane babizane nabi managinga nta kibazo bakande subscribe hanyuma munakomeze mukunde n'ukuri uyu muntu yitwa Sabe no muntu imana nyujemo ikintu gikomeye cyane kizagira abajene benshi akamaro Sabe ngusaba uyu mugisha pe sinsenze ariko ngusaba umugisha ku mana nawakiriye kabisa imana izakwiturika ikintu kizo bukoze urakoze cyane.